ikintu kitamugwaga neza, induru zaravugaga. Dufite icyaha muri twebwe cy'amahane. Harimo abantu b'abanyaburakari, harimo n'abantu rwose bavoma hafi. Mwicara mu nama, mugakora inama, murimo kujya impaka ku kintu, wajya ko nukabona ari isohokeye mudasenze, murabagira namwe hakikubita akagenda, ukamuhamagara ro, none se kugiye tudasenze, nge nanga ibintu by'imiserero wana. None se ubwo nibwo ubaye umukirisitu? Mwari muzi ko hari igihe dushobora gushwana tugatangira nabi muri repetition, ariko Imana ikaduha umusozo mwiza. Niyo mpamvu iyo usohotse udasoje, kenshi na kenshi hari igihe uzahinduka iturufu Satani yongera gukoresha kugira ngo ibyarangiye Satani yongera agire gute, abigarure. Kumva umuntu amaze imyaka 3 adaheruka muri korari yahagera, ese ka kabazo k'amafaranga yabuze mwagakemuye gute? Urumva hana bagaruye imyaka ingahe? Imyaka 3. None se uriya muntu uko nabonye ari muri Supra nafashe mikrofone, diruye yarangiye ite na wa mutipe uririmba tenari? Ibyo ni ibintu mwararangije. Murumva abagaruye inyuma y'imyaka 3 kubera iki? Afite icyaha cyo gusubiza abandi inyuma. Dufite ibyaha bitandukanye. Buriya mubona umurimo w'Imana tutarufitemo umunezero, birimo biraterwa n'ububi bwacu. Yesu yahuje aba bantu. Hari Petero yari umuntu w'umunyabuntu ariko agahubuka. Turabafite bagira ubuntu bwinshi, wajya kumva araguhamagara kujyanye ku ruhande, ndabona muri no minsi ku kazi kawe byanze, inifomu nzayikugurira. Mwaba muri korari muri rusange, yarangiza nima mureke dushaka icyo dufasha abantu bacu bafite ibibazo. Nk'ubu pe, Imana imbabarire si ukwishyira hejuru, ariko kana ejo sinakugura inifomu. Ubwo ni umuntu w'umugabo urimo kubwira ufite urugo, urimo uramubwira imbere y'abakobwa bakiri bato. Mu by'ukuri kenshi na kenshi Satani ajya ashaka yuko tugira umutima w'ubuntu, ariko akatuvangiramo akantu kitwa guhubuka. Ariko nagira ngo mbabwire ngo tuziritse ku cyaha. Ikibazo nshaka kubaza rero uyu munsi, wowe uziritse ku byaha byinshi cyangwa uziritse ku cyaha kimwe? Uri umuspecialiste muki? Hari abantu Satani yazanye mu nzu y'Imana baba specialiste mu guteranya, agahaguruka akajya kuri uriya mubyeyi agasiga avuze y'amagambo, agatega ukagira ngo aratashye, akabaje iwawe akakudanangiza andi, yarangiza agahita agenda akajya no kwa pastor, akajya no ku mukuru w'itorero, bose bakagongana. Inama y'itorero yazaba ukabona abantu bari mu mwuka barakaye, yibereye mu nguna aseka. Kabaza bati kanaka muntu w'Imana wadukijije, ati ibi bintu simba mbirimo. Ari umuspecialiste. Dufite abaspecialiste mu bigendanye n'ubusambanyi, batangira gake gake baherekeza abagore b'abandi. Ukabona aherekeje umugore, yamugejeje iwe muramuke, amwohereje akamesaje saa 4 za nijoro. Abaspecialiste agakobwa kakigera muri korari ahita kegera, muri iyi korari nzagufasha, ndabona uri mushyashya, ibintu byo kuririmba nzakwereka uburyo umenya indirimbo vuba, kandi na uniform ndahari, nta mpamvu zo kuvunika, duhari n'ikimana yadushyiriye aha. Naho ni umuspecialiste. Hari abaspecialiste mu guhanganisha abantu, ku buryo umwarimu afata indirimbo akavuga ngo wowe kanaka, iyi ndirimbo ijwi ryawe riroroheje, turashaka ikijwi gitsindagiye nubwo cyaba ari icy'umuntu utari umuhanga, iyi ndirimbo ntabwo uzayitera. Byarangiza ati yasigaye atoranya abaje ejo, kandi twe turabaniga turabansiye. Abantu ba kera duhura n'ibibazo byinshi. Abantu ba kera tuba wagira ngo umurimo w'Imana nitwe twashyizeho amafondasiyo. Korari yashinzwe duhari, none arimo araduteza abana. Ariko cyo nagira mbabwire ngiki, uri umuspecialiste cyangwa uri umugeneraliste? Hari abantu uzabona utapfa kubona mu bindi bintu, ariko ukamubona muri dosiye y'amafaranga. Korari gashwana, abantu korari gakena, ibyuma ntumenye iyo biba iki, acecetse abantu bavuga bati niwe muntu Imana isigaranye muri iriya korari, naho ni umuryi w'amafaranga. Abandi bakazabahora bashwana yicecekeye. Icyo nagira ngo mbabwire, kujya i Kanani ntibishoboka. Abantu bavuye mu Egiputa bakagera i Kanani, Bibiliya ivuga ni Yosuwa na Kalebu, kubera ko bari bafite undi mutima, nta kintu bari baziritse mu mitima yabo. Ariko abantu bose bari bafite icyaha bakundaga muri Egiputa, bose baguye mu butayu.
nuramuka ubonye udashobokanye n'abaririmbyi bagenzi bawe kubamamaza no kugenda wamamaza ibyaha byabo, bimaze iki ko nawe icyagukuyemo ari ibyaha byawe? Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo muri iki gitondo Yesu arimo arashaka kudukorera ikintu abandi bantu batadukoreye. Twagiye tugerageza kwibombarika ariko byaranze. Abigishwa ba Yesu bari bafite imico itandukanye. Yesu yahamagaye umwigishwa umwe witwaga Andereya. Andereya yari umukene kimwe na Petero, ariko Petero we kubera kuvuga cyane ubukene bwe yashakaga uburyo bukavaringa abantu ntibabubone. Ariko Andereya yari umukene ku buryo wanamurebaga nawe ukabumusomamo. Muri korari rero tugira abantu baba barajemo ubukene bubaganiriza ku buryo rwose ubona yarabaye umukene, najyana haguruka ati nkatwe ubwo ngubwo muduciye muri korari ubwo muvuze kugura costume. Uraze muti twese korari turapanga kugura costume, tuzasohore DVD, buri muntu wese amaze gutanga byibuze 50,000. Wajya kumva umuntu arahagurutse. Ubwo mushatse kuvuga ngo utazabona costume ntazagaruke. Buriya ni ubukene wabuvuga, ni ubukene wabumuganiriza. Mukicara muti turapanga gukora ibi nibi, yarangiza ubwo ngubwo se abatazabishobora. Perezida wa korari abatazabishobora tuzabonana. Ati ubwo noneho gumana korari yanjye mbaye mbabwiye ko ntazagaruka. Ntukemere yuko ubukene bukuvugisha mu murimo w'Imana. Abantu bakwiye kukubonamo umuntu ushoboye, kandi namwe nanone ntimukemere ko umuntu mubana ubukene bwe mu bwamamaza. Ntabwo ari byo. Mukwiye kwambika umuntu. Reka njye ikintu mbabwira, ubu si uyu munsi wa none amakorari uba barimo kuyagurira imyenda, saba amakorari yagiye yambika. Barabana amakorari yagiye adutegera, korari ikagutegera bakaguteranyiriza. Uyu munsi akaba ari wowe nawe ushinzwe guteranyiriza abandi. None se ko batakwamamaje ku cyo bamamaza? Uretse kwiyemera, uretse ko nabonye hari n'ibindi byateye, umuntu asigaye abona amafaranga. Ubundi nta mafaranga aba hasumba korari, ntayabaho. Ariko natangajwe n'uyu munsi wa none, umuntu asigaye abona amafaranga agahita aza muri korari akabatereka ibintu bakanywa, yarangiza ati reka kuva uyu munsi ubu ngiye mu bamambure, amafaranga mwimuye mu ntera, ngiye mu bamambure, tuzaza tubana aho bishoboka. Icyo nashaka kubabwira ngiki, ntimukibagirwe aho mwavuye. Nimushaka ukuntu mufasha abandi, ariko mwirinde no kubamamaza. Icyo nashaka kubabwira, mu gukira bisaba kugabanya ibikabyo. Iyo ushaka gukira ugabanya ibikabyo. Uyu mubyeyi muri iri teraniro yari yajemo, yahasanze umwigisha woroheje kuri titire, ko Yesu nta titire ikomeye yari afite. Uwo munsi yahasanze nta kintu kidasanzwe cyabaye, ariko uwo mubyeyi agerageza gukoresha imbaraga ngo aze kuhakirira. Icyo nashaka kubabwira ngiki, nubwo ubona abantu benshi babona mu itorero harimo intege nke, ariko imbaraga z'Imana zirahari. Abantu bimo baraza baboshye bakabohoka. Icyo nashaka kubwira ni kimwe, wowe ubundi wazanywe n'iki? Waje ufite ubushake? Bijya bibi bibazo ubu muri no minsi turi mu isi ya digital, aho umuntu asigaye aza muri korari bakabanza bakamugurira imyenda. Urumva bafite abantu nka 6 bamwinginga. Sha nukuri iryo jwi ryawe turarikeneye, ariko abantu buriya magambo tuvuga yerekana ikintu gikomeye. Iryo jwi ryawe turarikeneye. Murumva hari umutima bakeneye, hari umuntu bakeneye, ni ijwi turarikeneye. Hari ubarimo kuvuga ati ngewe guturuka hasi kugeza hejuru byose uzambaze. Ubwo abavuza inkweto n'ibiki. Undi yarangiza ati no, ati harya ukorera umwe ati ndimba Usanze cyangwa mu Ruhango. Egera hino uzi Kigali n'akazi twakabona. Umuntu mwajya kona mukabona ahagaze mu bantu bahamagawe kandi atarigeze agira gute ahamagawe. Bizakomeza bibi bibazo, kuko mu by'ukuri ntazamenya ko Yesu ari uyoboye gahunda. Ndagira ngo mbabwire yuko turi babi atari yindi mpamvu. Turi babi kubw'amahitamo yacu apfuye, kubw'amahitamo apfuye y'ababyeyi bacu. Kubw'ibyo rero, mu kintu cya mbere nagira ngo muri iki gitondo tuganire, banza uhanagure mu mutwe wawe abandi bantu upanga batumye uba mubi, kuko kuba uri mubi ni impamvu zawe. Uyu mubyeyi buriya, reka njye ikintu mbabwira, umuntu iyo agitangira kurwara aba afite abantu apanga bafitanye isano n'uburwayi bwe. Ariko iyo ugeze kwa muganga muri aba ngabo, usanzwe wikubita hasi, weguka wikubita hasi,
warangiza uti woya uti bundi hari umuntu waje iwanjye mwima umutobe arangije arambwira ngo nzapfa ntacyo nigeje. Nshaka kukubwira ko uyu munsi wa none ubu umuntu aramutse akubajije ati ibibazo urimo gucamo uyu munsi byaturutse kuki, watangira gukora urutonde rw'abantu wowe ntiwakwishyiramo. Watangira uti mama wacu yaranyanze bigenda gutyo, uwo ni uwa mbere. Ugatangira uti umuntu wa mbere nabaye twabanye hano i Kigali yangiriye gutya gutya na gutya anzinura abantu. Ni urwo rutonde. Nababajwe no kubona n'abantu bavuye mu makorari iyo bahuye bajya bagira ahantu habo bicara mu nsengero, igitaramo cyaba kirimo kuba, abana b'Imana barimo kwishima abandi bari mu mwuka, barimo gutangira ati shati iriya korari yayinciyemo ariko nawe ntazayigumamo, ati nawe byamwangiye. Ku buryo hari umuntu unezezwa no kubona umuyobozi wamufatiye imyanzuro muri korari yicaye akavuga ati icyo nkundira Imana ni kiriya, nimukubita akanyafu yicare yumva agatebe uko kamera. Ukibaza ibi bintu bizakumarira iki? Icyo nashaka kubabwira ngiki, njyewe ndi mubi bidatewe n'abantu, ndi mubi bitewe n'icyaha. Icyo nicyo kintu cya mbere ugomba kumenya. Uri mubi bidatewe n'abo muririmbana, uri mubi bidatewe n'uwo mwashakanye, uri mubi bidatewe n'abo musengana, uri mubi bidatewe n'abo akugerageza mukorana akazi, uri mubi bidatewe n'igihe runaka urimo. Turi babi, ariko iyo tugize amahirwe tugahingukaho Yesu ari, kandi tukaza dufite ubushake, gukira birashoboka. Uyu mubyeyi iyo aba yaje mu iteraniro akicara ku ntebe z'inyuma, yarangiza akazamura amazuru agahita avuga ati imyaka 18 ndwaye, abayobozi b'idini bakomeye bafite ubwanwa bwiza n'imyenda y'idini nta kintu bakoze, uriya mwana ntagiye kuntobatoba. Oza reka ntegereze isezerano. Aha ni hagari, tugiye kubanza gusenga buri wese ku giti cye. Turakoresha iminota 5, turaza kuririmba indirimbo itugarura. Buri muntu wese agende ajye ku birenge bya Yesu. Impamvu zawe zirihutirwa cyane. Umuntu wese ushaka gukira aba ameze nk'umurwayi ambulance igiye kureba, nubwo aba yarambutiyaje cyangwa ikibashakira imodoka ahantu kugira ngo ibona yica igere ku murwayi. Ijuru rero ryiteguye kuguheka kuko uri umurwayi urembye kurusha abandi. Uyu ni umwanya ndagira ngo hano hose turahakoresha, abandi bashobora no kuzana aha. Reka dukomeze dusabe Imana igira icyo dukorera mu izina rya Yesu. Nshimye cyane rero umuntu Imana yacishijemo iyi gahunda n'abantu bicaye bayitegura. Imana ibaha umugisha. Ndabizi neza ko mwari mufite ibindi bintu byinshi mwategura, mwari gutegura picnic mukaba muri ku Gisenyi nkuko izindi korari njya mbibona, abantu bakambara imyenda yoroshye bakajya mu mazi bakifotoza, buri muntu ari kumwe n'umugabo we, utamufite ari kumwe n'umusheri we, mukifotoza amafoto mukuzuza urubuga rwanyu. Mwari kubona n'abantu benshi babaherekeza bavuga bati ni korari yacu. Yewe igisekeje mwari kubona n'abantu bakera babavuyemo bari kugaruka bavuga bati mwajya mwaba korari. Ariko Imana yashimye ko ibi ari byo bitubera byiza, kuko kwicara ku birenge bya Yesu bifite umugisha udasanzwe. Mbere na mbere ya byose ndasaba imbo iraza kuza gusubika ino gahunda yanjye twinjira mu gusenga, kugira ngo abari ku buhanga bw'ibyuma bayitegure mbere yuko nigisha, kuko turaza kuyikeneramo hagati. Ni indirimbo yitwa Isezerano, ni indirimbo yanyu, ni indirimbo yankuye ahantu hakomeye, ifite ubusobanuro bukomeye cyane kuri nge. Ni indirimbo nshobora kumva guturuka mu gitondo ndimo gutegura ibibwirizwa nkageza nimugoroba ntarayinanirwa. Irimo rero imbaraga, keretse wenda muramutse mubaye nka babandi bacuruza amata
ariko wabaza umwana we akakubwira ati reka dati iwacu hari umuntu unywa amata kubera na papa atayanywa. Ukibaza niba umuntu atanywa amata atoranya ameza gute? Ariko nzi neza ko mwe atari ko bimeze, ahubwo icyo Imana ibahaye mugifashisha abandi. Nifuje rero kuganira namwe, ariko tunaganira n'abandi bazakurikirira ijambo ry'Imana mu cyigisho nahaye insanganyamatsiko ivuga ngo kubohorerwa gukorera Imana no ku Gisiyoni. Ngizo impamvu ebyiri Imana itubohora. Icya mbere ni ukubohorerwa gukorera Imana. Buriya nubona umuntu akubeshya ngo arabohowe ariko akaba adakorera Imana, uzamenye ko harimo ikibazo. Ariko nanone nubona umuntu yarabohowe akanakubwira ko akorera Imana ariko ntumubone mu rugendo rw'Isiyoni, nabwo abagize gute? Abakubeshya. Mwagize umugisha, Imana ibaha izina ryiza. Nubwo mu bushakashatsi bwakozwe abantu bitwa izina ryiza nibo Satani arwanya kugira ngo izina ridahuza n'imico. Iyo wise umwana, iyo umwana wawe umwise abijuru, cyo kubona ukabona Satani aramurwanya ku buryo abantu bavuga batari ku bundi ubu bakwise izina bareba kure. Ariko ni impamvu ya Satani kugira ngo izina ridahuza n'ubushake. Kubohoka rero ni ikintu gikomeye. Mu madini atandukanye bagira inyito yitwa kubohoka. Hari n'abadamu bajya bashwana n'abagabo, umudamu agahagarara ku muhanda agatuka umugabo, yangiza akamubwira ati iyo mvuze ndabohoka. Biterwa n'icyo bita kubohoka. Ariko uyu munsi twihaye intego ku kintu cyitwa kubohorwa n'Umwami Yesu. Kuko buriya umuntu ashobora kubohorwa mu buryo butandukanye, ariko twebwe turivugira kubohorwa n'Umwami Yesu. Luka igice cya 13. Luka igice cya 13. Ngicyo igitekerezo tugiye kwiga. Turaza kujya mu byanditswe byera mu bice bitandukanye, ariko munyemerere tubanze dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wowe waturemye ukadutoranya ukadushinga ukatugabira umurimo wawe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Hano ndi kumwe na korali Tugisiyoni ndetse n'abandi bantu bakunda ijambo ryawe. Turifuza kubura umutwe ngo tukurebe kuko ari wowe utubeshaho. Turifuza kubura amaso yacu ngo tukurebe kuko ari wowe ufite byose mu biganza byawe. Ni wowe ushobora kutubabarira ibyaha, ni wowe ufite ububasha bwo kutubohora. Ntihagire undi muntu ureberwaho uyu munsi, aba ari wowe dutumbira. Ubwo tugiye kwigana kuri iri jambo ryawe, utweze kandi uduhumanure, uduhe imbaraga ikomeye yo gutuma dushyikira ukuri kwawe kandi kuba ukwacu, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Umugore uhetamye akizwa na Yesu. Luka igice cya 13 umurongo wa 10. Nuko ku munsi w'isabato yigishiriza mu isinagogi, asangamo umugore ufite dayimoni utera ubumuga. Uwo mugore yari amaze imyaka 18 ahetamye, atabasha kunamuka na hato. Yesu amubonye aramuhamagara, aramubwira ati mugore, ubohowe ubumuga bwawe. Amurambikaho ibiganza, muri ako kanya aragororoka, ahagarara yemye, ahimbaza Imana. Iri jambo ry'Imana ritwereka umudamu wari umaze igihe kirekire. Buriya nagira ngo mbabwire ngo umuntu yagitangira kurwara, n'abamurwaza baba bagifite ibikabyo byo kumwitaho. Ujya kubona ukabona abantu baraje mu gitondo, ese waramutse ute, ese hari impinduka wumva, ukababwira uti wapi ndumva byanga. Teremusi ziba zirunze hafi y'aho uryamye, abantu bose barimo kuvuga bati se iyi nimero yawe iri muri momo. Ariko nagira ngo mbabaze, ibyo bintu hari abantu bafite ubushobozi bwo kubikora imyaka 10 kugera ku myaka 18? Ntabo. Icyo nashaka kubabwira rero, iyo umuntu agifite uburwayi bushyashya, abantu bagerageza kumwitaho kuko baba bafite ibyiringiro by'uko azakira. Uko iminsi yawe yo kurwara yiyongera rero, niko abantu bagenda bagutera ibyiringiro. Ndashaka kuvuga yuko uyu mugore yari afite ibibazo byinshi, abantu babonaga arwaye, ariko icyo yari arwaye cyagiteraga ni dayimoni. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire yuko impamvu tutanezerewe mu mutima, impamvu tutanezerewe mu rushako, impamvu tutanezerewe mu nzu y'Imana, impamvu no kubaho bitatunejeje, hari dayimoni waduteye. Hari dayimoni waduteye.
dayimoni waduteye utuma tutishimira n'agatambwe gato Imana iduteresheje. Uwo mudayimoni kandi niwe watuzamukiyemo adutera kutishimira iterambere ry'abandi. Ubundi buriya iyo, reka mbaho urugero, buriya uburyo abantu babayeho nk'ahano i Kigali, iyo abantu bo munsi y'iwanyu babahaye umuhanda, uhita ugira ibyiringiro ukavuga uti wawo birimo biraza ubu ukurikira bazawuca hano ruguru. Ariko mu buzima bwa gikristo nta muntu n'umwe ushobora kwishimira yuko undi hari urwego yagezeho. Uwo ni dayimoni. Uyu mudayimoni kandi akwereka yuko ubwo urwaye imyaka myinshi utazakira. Ndashaka kuvuga icyaha. Nshuti zanjye, bishoboka ko abantu bakubona uri umuntu ukomeye, uri umuntu ushobora gufasha abandi, ndetse nkatwe tujya ku ruhimbi mwarabibonye yuko abantu baba dukeneyemo ikintu kirenze icyo dufite. Umuntu arakureba uri ku ruhimbi akavuga ati uko biri kose uriya muntu ni umuntu mwiza, ndamutse ngize n'umugisha nkajya kuba umukozi we mu rugo nazajya mu ijuru. Ariko abakurikije uko akubona ku ruhimbi, dukeneye gusaba Imana ngo uko abantu batubona ku ruhimbi, Imana ijye ibidukomereza mu muhanda, gukomeza ku kazi, kugeza mu ngo zacu. Kuko uko abantu batubona ku ruhimbi, imbaraga abamarayika bera, muribuka yuko iyo tugiye kuririmba ku ruhimbi, abamarayika bera baraza bakabana natwe kugira ngo Satani atabona hacengerera hariho hose. Ntago abamarayika bera rero baba barinze indirimbo, baba barinze abaririmba ya ndirimbo. Iyo abatwishyiraga mu bwishingizi bw'Imana, twabona ibitangaza by'Imana. Muri uyu mwanya nagira ngo mbabwire ngo ikikuboshye si uko wavukiye muri famiye ikennye. Ikikuboshye ntabwo ari uko washatse umugabo wenda mutaramaranye imyaka myinshi cyane murambagizanya. Ntabwo ikikuboshye ari ababyeyi bawe bafite ikibazo. Uyu munsi wa none iyo umuntu ashaka kubohoka ntago yigirira impuhwe. Ujya mu buzima bwawe ibintu byose ukabitera hejuru utigiriye impuhwe. Ntabwo ikintu Bibiliya yise icyaha ugomba kugitunga mu mutima ukita akaha cyangwa waragishatiye inyito. Urugero nk'ubu twese turabizi muri uno mujyi wacu, iyo umuntu muganiriye akaza agashaka uburyo ari bukwibe akiba n'uwo akujyanyeho, mwese akabiba. Iyo muganiriye avuga ngo iki? Avuga ko yabyeze. Mu by'ukuri ubu hari abantu benshi babajura, ariko Satani yahaye inyito y'ababyezi, kandi akumva nta kibazo. Kubera iki? Rwose ababyezi ushobora no kubaka inzu ya etaje uyikuye mu gubyeta, ariko Satani akakubwira ati we ntago wibye, kuko nta muntu wateze ngo umwambure. Nashakaga kubabwira ko buri cyaha cyose abadayimoni barimo kudukoresha bagishakiye andi mazina. Dufite abantu bagira umushiha mu ngo zabo, ukanaza ku rusengero ugasanga umuntu umushiha yawuzanye no muri korari, ariko mwaganira abantu bakavuga bati oya ntabwo ari umushiha wubwira, ni ishyaka ry'Imana ryahehe. Icyo nashaka kubabwira, buri cyaha cyose Satani yagishakiye amazina. Umuntu afite ikintu cyitwa ubwiyemezi no kwiyerekana, ariko Satani akacyita gutinyura abandi. Ukazaza kubona ukabona ibintu byose abandi batinye, umuntu ari imbere abantu banze bati icyo dukundira kanaka, rwose ari muri digitale aratinyuka cyane. Nawe ntabwo atinyuka, ahubwo niwe muntu uhinduka imbarutso ituma abandi bahinduka babi. Muri iki cyigisho turaza kureba uko Yesu abohora. Uyu mudamu yagize umugisha cyane. Ubu bubi bwe ntabwo bwamubujije kuza mu rusengero ku isabato. Kubera iki? Hari igihe Satani iyo abona uri bujye mu materaniro Imana ikahagufashiriza, Satani ategura ibintu biri butume aho wagombaga guhurira na Kristo utajyayo. Uyu mudamu yarwanye intambara ya mbere yarwanye ni ukuva iwe aho arwaye imyaka myinshi, akemeza umutimanama we kujya mu rusengero. Buriya nagira ngo mbabwire inshuti, twese turi babi, ariko nubona ububi bwawe bwatangiye kukurinda kujya aho wakura igisubizo, uzamenye ko ari ikibazo. Ntabwo kuba uri mubi igisubizo ari ukuva muri korari, ntabwo kuba uri mubi igisubizo ari ukuva mu itorero, ntabwo kuba uri mubi igisubizo ari ugucika mu bantu, oya. Ahubwo uba ugomba kujya ahantu upanga yuko marayika w'Imana azamanukira ukabona igisubizo.
uyu mubyeyi rero intambara ya mbere yarwanye ni uko uburwayi bwe butigeze bumuganiriza. Ndabizi benshi muri mwe bagiye barwara, benshi muri mwe mwaciye mu bibazo, ariko ntukemere yuko ikibazo kikuganiriza. Iyo ikibazo gitangiye kukuganiriza kikakubwira kiti muri tugisiyoni ntiwirirwe ujyayo, bara bose ni abanyamurengwe, nta witaye ku buzima bwawe, kubera ko Satani ababona yuko ushobora kuzahura n'ibihe byiza byo gusenga nk'ibi. Uyu mubyeyi rero intambara ya mbere yarwanye ni ukuva aho yarari ajya ku rusengero. Bantu b'Imana, nagira ngo mbabwire yuko turi abanyabyaha, ariko ntabwo igisubizo cyo gukira icyaha kiri mu rugo rwawe kuhicara. Turabizi neza yuko ijambo ry'Imana niryo ribohora kandi niryo ribatura. Rishobora kuvugirwa iwawe, ariko rishobora no kuvugirwa ku rusengero. Icyo nagira ngo mbabwire ni kimwe: wikwemerera yuko icyaha kigukura mu bantu b'Imana. Wibyemera. Njya mbibona abantu benshi, ukabona wenda yari umukobwa w'umuririmbyi cyangwa se w'umwizera, agize gutya Satani aramuvangiye, amwangirije amateka, atewe inda, yarangiza wajya kubona ukabona ntagishaka kujya n'aho abantu b'Imana bari. Ukazaza ubona aba yambaye ibintu bimeze nk'ibirineti, yambaye ibintu ubona yikavaringa, adashaka kujya aho abantu b'Imana bari. Buriya icyaha kiba cyakuganirije. Ntukemerere icyaha kukubuza kujya aho Imana izaca igukiza. Uyu mugore arangije, Yesu uwo munsi niwe wagombaga kwigisha, kandi Yesu aje asangamo uwo mugore wari ufite dayimoni utera ubumuga. Ubu ushobora kwibaza uti se ni ubuhe bumuga mfite? Ubu byonyine no kugira ubumuga bwo kutihangana nabwo ni ubumuga bubi. Aba bagabo murimo kumva barimo gukubita abagore babo inyundo, ni ubumuga bwo kutihangana. Kubona akabazo kabaye, Satani akakwereka ko kabaye umusozi. Abantu benshi murimo kubona ubuzima bwanze, barimo kwimanura ku ma etaje bakiyahura, ni ubumuga bwo kutihangana. Icyo nashaka kubabwira, hari amoko menshi y'ubumuga, ariko Yesu iyo ahageze amenya impamvu zitera ikibazo. Nshaka kukubwira ko uyu munsi wa none, ubu umuntu aramutse akubajije ati ibibazo urimo gucamo uyu munsi byaturutse kuki, watangira gukora urutonde rw'abantu wowe ntiwakwishyiramo. Watangira uti mama wacu yaranyanze, bigenda gutyo, uwo ni uwa mbere. Ugatangira uti umuntu wa mbere nabaye twabanye hano i Kigali yangiriye gutya gutya na gutya, anzinura abantu. Ni urugo rutonde. Nababajwe no kubona n'abantu bavuye mu makorari, iyo bahuye bajya bagira ahantu habo bicara mu nsengero, igitaramo cyaba kirimo kuba, abana b'Imana barimo kwishima, abandi bari mu mwuka, warimo gutangira ati shati iriya korari yayinciyemo ariko nawe ntazayigumamo, ati nawe byamwangiye. Ku buryo hari umuntu unezezwa no kubona umuyobozi wamufatiye imyanzuro muri korari yicaye, akavuga ati icyo nkundira Imana ni kiriya, nimukubita akanyafu yicare yumva agatebe uko kamera. Ukibaza ibi bintu bizakumarira iki? Icyo nashaka kubabwira ngiki, njyewe ndi mubi bidatewe n'abantu, ndi mubi bitewe n'icyaha. Icyo nicyo kintu cya mbere ugomba kumenya. Uri mubi bidatewe n'abo muririmbana, uri mubi bidatewe n'uwo mwashakanye, uri mubi bidatewe n'abo musengana, uri mubi bidatewe n'abo kugerageza mukorana akazi, uri mubi bidatewe n'igihe runaka urimo. Turi babi, ariko iyo tugize amahirwe tugahinguka aho Yesu ari, kandi tukaza dufite ubushake, gukira birashoboka. Uyu mubyeyi iyaba yaje mu iteraniro akicara ku ntebe z'inyuma, yarangiza akazamura amazuru agahita avuga ati imyaka 18 ndwaye, abayobozi b'idini bakomeye bafite ubwanwa bwiza n'imyenda y'idini nta kintu bakoze, uriya mwana ntagiye kunto batoba. Icyo nashaka kubabwira, mu gukira bisaba kugabanya ibikabyo. Iyo ushaka gukira ugabanya ibikabyo. Uyu mubyeyi muri iri teraniro yari yajemo, yahasanze umwigisha woroheje kuri titire, ko Yesu nta titire ikomeye yari afite. Uwo munsi yahasanze nta kintu kidasanzwe cyabaye, ariko uwo mubyeyi agerageza gukoresha imbaraga ngo aze kuhakirira. Icyo nashaka kubabwira ngiki, nubwo ubona abantu benshi babona mu itorero harimo intege nke, ariko imbaraga z'Imana zirahari. Abantu mo baraza baboshye bakabohoka. Icyo nashaka kubwira ni kimwe, wowe ubundi wazanywe n'iki? Waje ufite ubushake.
bijya biba ibibazo. Ubu muri ino minsi turi mu isi ya digitali, aho umuntu asigaye aza muri korari bakabanza bakamugurira imyenda. Urumva bafite abantu nka 6 bamwinginga, sha nukuri iryo jwi ryawe turarikeneye. Ariko abantu buriya magambo tuvuga yerekana ikintu gikomeye. Iryo jwi ryawe turarikeneye. Murumva hari umutima bakeneye, hari umuntu bakeneye, ni ijwi turarikeneye. Hari barimo kuvuga ati ngewe guturuka hasi kugeza hejuru byose uzambaze. Ubwo abavuza inkweto n'ibiki. Undi yarangiza ati no, ati harya ukorera umwe ati ndimba Usanze cyangwa mu Ruhango. Egera hino uzi Kigali n'akazi twakabona. Umuntu mwajya kona mukabona ahagaze mu bantu bahamagawe kandi atarigeze agira gute ahamagawe. Bizakomeza bibi bibazo kuko mu by'ukuri ntazamenya ko Yesu ari uyoboye gahunda. Ndagira ngo mbabwire yuko turi babi atari yindi mpamvu. Turi babi kubw'amahitamo yacu apfuye, kubw'amahitamo apfuye y'ababyeyi bacu. Kubw'ibyo rero mu kintu cya mbere nagira ngo muri iki gitondo tuganire, banza uhanagure mu mutwe wawe abandi bantu upanga batumye uba mubi. Kuko kuba uri mubi ni impamvu zawe. Uyu mubyeyi buriya reka njye ikintu mbabwire, umuntu yagitangira kurwara aba afite abantu apanga bafitanye isano n'uburwayi bwe. Ariko iyo ugeze kwa muganga muri aba ngabo usanzwe wikubita hasi, weguka wikubita hasi, warangiza uti woya uti bundi hari umuntu waje iwanjye mwima umutobe arangije arambwira ngo nzapfa ntacyo nigejejeho, kuva mu gitondo uwo munsi nahise ndwara. Wagera kwa muganga, muganga akagupima, yarangiza atariko ufite ikibazo, hari umutsi uzamuka ku rutugu, hari ukuntu ubura umwuka mu bwonko ukikubita hasi. Iyo rero bamaze kukuvura uricara ukavuga uti ze nzahera he njya kubwira wa muntu narwaye imyaka 10 yuko rero waneraga ibintu kandi atariwe. Buriya najya mbabwire ngo mu burwayi bw'icyaha bwawe ntuzarwara abantu, ntukarwara abantu. Uyu mugore yagize umugisha abona mu iteraniro Yesu arimo. Gusa uyu mugore mu myaka 18 yari amaze yarahetamye. Byarangiye urutirigongo rwe rwihese, kureba hasi byaramworoheraga ariko kubura umutwe ntago byakundaga. Ikindi ntago yabashaga kunamuka na hato. Icyaha kidutera guhengamira ku by'isi gusa. Iki kintu mucyemere. Iyo umuntu w'Imana atambutse ntago wamubona, ariko umuntu utari uw'Imana usa neza iyo atambutse urabibona. Abantu bashobora gukora ibintu mu nzu y'Imana bikaba byiza ntubibone, ariko umuntu wiyambariye nabi yatambuka afite ibibero byiza ukabura mubonye. Ni ukuvuga ngo mu gihe cyose ufite icyaha, uko ukimaramo igihe kirekire niko no guhetama birushaho kwiyongera. Ubu uyu munsi wa none tumaze kugira abantu icyaha cyahetamishije ku buryo ingingo yose yicara ari ingingo ipfuye. Iyo barimo kuvuga mugenzi wawe uricara ugatera agatebe, ariko bagiye kuvuga ibyo umwami Yesu yakoze wita wumva iyo nkuru itagufasheho. Iyo bagiye gushaka amafuti ku bandi uricara ukumva iyo nkuru yagumaho. Hari n'abantu baganira barangiza bati aho ducumbikiye abari wejo tuzagira gute kuko ari inkuru yundi. Ariko ndagira ngo mbabwize ukuri, ntago nakwishimira ko umuntu amvuga umunsi umwe ngo ashyireho uwa kabiri. Icyaha cyaraduhetamishije ku buryo tudashobora kunamuka. Nshuti zanjye, n'uyu munsi wa none turunamye mu bintu by'isi, turunamye mu bintu bipfuye. Nigeze gusoma amagambo mu gitabo cy'Umugenzi volume ya 2, ni amagambo ari kuri page ya 32 mu cyigisho cyitwa Abagenzi kwa Musobanuzi. Haranditse ngo ibyo birangiye Musobanuzi abanza kubajyana mu cyumba cyarimo umugabo utarabashaga kugira ikindi kintu areba kitari ubutaka, kandi akaba yarafashe igikoresho cy'amenyo 3 bakoreshaga mu ifumbire. Hejuru ye hari umuntu wari ufashe ikamba ry'ijuru wamubwiraga ngo bagurane ikamba icyo gikoresho. Nyamara uwo mugabo ntiyigera yubura amaso, ahubwo akomeza kwirundira ibyatsi n'udushami tw'ibiti akoresha icyo gikoresho cye. Musobanuzi Mukristo abaza Musobanuzi icyo bisobanura. Ni koko kandi kiriya gikombe cye
cyerekana umuntu ukunda ibishimisha umubiri we. Kuriya gusambira ibyatsi, ibiti n'amabuye aho kwakira ikamba, bisobanura ko kuri benshi ijuru ari umugani, bagahitamo iby'isi kuko ari byo babona ko ari iby'ukuri. Kuriya kutagira ikindi kintu areba uretse ubutaka, bisobanura ko iby'isi iyo byihambiriye n'imbaraga zose kuri kamere y'umuntu, bituma umutima we wanga Imana. Ndashaka kubabwira ko impamvu mubona twabuze umwanya w'Imana, turahetamye, icyaha cyaraduhetamishije. Noneho ikintu kibabaje, ikamba ry'ubugingo Imana yararyohereje kugira ngo abanyantege nke nkatwe byibuze Imana twemere tugurane ubuzima bw'uyu munsi, tubugurane tubuhereze Imana, Imana iduha ikamba. Ariko ikibazo, mu gitabo cy'umugenzi bavuga ko uyu muntu yari afite ikibazo cyo kunamuka ngo arebe umumarayika ufite ikamba. Turimo turavunika mu murimo, turimo turabwirana nabi, abantu benshi usanga bashihagura abandi. Turimo turakora umurimo w'Imana ukumva yuko kugira ngo ugende neza wakwikiza kanaka, kandi n'ubundi birangira nawe bibaye nabi. Dufite icyaha gituma n'ibyo dukora bitagenda neza. Nshuti zanjye, iyo turirimbiye hejuru y'icyaha, iyo tubwiririje hejuru y'icyaha, iyo tuyoboreye hejuru y'icyaha, duhura n'ikibazo cyo guhetama. Rero uyu munsi wa none impamvu mubona abantu ntago bakiryohewe n'ibintu by'Imana kubera icyaha. None se uyu mugore byamugendekeye gute? Yesu amubonye aramuhamagara, aramubwira ati, mugore, ubohowe ubumuga bwawe. Muvuge ngo amen. Ubohowe ubumuga bwawe. Icya mbere ni kimwe, uyu mugore yakomeje kwitegereza Yesu. Uyu mugore nubwo yarageze muri iriya teraniro harimo abandi banyabyaha benshi, ariko we yacunganaga n'ibye. Nshuti zanjye, muri uru rusengero, muri iri torero ryacu harimo abanyabyaha benshi, ariko ndakwinginze mu rugendo rwawe rwo gushaka kubohorwa na Yesu, ntuzafate ubuzima bw'undi muntu ngo ubugire iturufu wuririzaho intege nke zawe. Kabwira umuntu uti, none se bite kukinywa inzoga kandi uri umuririmbyi? Ariko ngo ntabwo ari njye. Ngo none se ngo hari ahantu twicaye ngo ngiye kubona mbona ngo n'umukuru w'itorero kanaka ngo arazinyweye. Ndatangara ndavuga ni burya ngewe ndacyoroheje ahubwo nge nywa nkeya. Rwose ukumva ubuzima bw'undi muntu ubugize fondasiyo yo guhagararaho kugira ngo witsindishirize. Ngiki kintu kigiye kutwica. Ninde wababwiye ko nuhura n'umubwiriza yakoze icyaha bivuze yuko kikubereye urufatiro? Nshuti zanjye, uyu mugore, iri teraniro ryarimo abandi banyabyaha, ariko niwe wari ufite ubushake bwo gushaka gukira. Murakoze. Icyo nashaka kubabaza ngiki, ko turi abanyabyaha benshi mu makorari atandukanye, muri mwebwe urumva ari wowe ushaka gukira? Ndabizi neza yuko Satani yiteguye kuzamukira ku cyaha kiri muri twebwe kugira ngo azazamukire kuri icyo cyaha, azinura abantu abandi, bizarangira abantu barazinutswe n'indirimbo, kuko mu ndirimbo harimo imbaraga ikiza. Muzabirebe, korari yose yatangiye gukundwa cyane, Satani ahita atangira kuyinjizamo abantu batihani. Kubera iki? Kubera yuko iyo abantu batangiye, reka njye ikintu babwira, ubundi mwari muzi yuko reka wenda nganire na korari Tugisiyoni. Mwari muzi ko Tugisiyoni urukundo mwakunzwe mumaze gusohora amadividi rutigeze rungana n'urukundo mwakunze ku maodiyo. Muzi impamvu? N'abakurikiye Yesu nabo nuko indirimbo zaragiye zicengera mu buzima bw'abantu, indirimbo zirabazamura zibashyira mu ijuru, kugeza ubwo ntibifuzaga guhura natwe imbona nkubone, ahubwo bifuzaga yuko twazahurira mu ijuru. Siko bimeze? None ubu turimo turaririmbira abantu tuzahurira i Kigali no muri Kenya, ariko tutazahurira mu ijuru. Ubu uyu munsi rero wa none amakorari yegerereje abantu indirimbo zigaragara, ariko mwibagirwa yuko abo bantu bareba izo ndirimbo ari nabo twirirwana nabo.
niyo mpamvu uzajya kubona ubone umuntu yitegereje indirimbo yanyu, narangiza avuga ati wapi shati kanaka we ni ibihuha kabisa, ati we nta kintu kirimo ati nababaye, keretse wenda iyo umukameramani agera hariya hantu kanaka atera wenda kamera ikamukuraho bagashyiramo nk'ururabyo. Muranyumva neza? Ibyo ni ikibazo gihari. Hano imbere yanjye muri abaririmbyi murabizi, hari indirimbo wumva yakuzamuye wajya kubona ukabona itewe n'umuntu w'umutubuzi, ugahita uvuga uti indirimbo irapfuye, nayikundaga rodiyo. Nashakaga kubwira Tugisiyoni, indirimbo zari zarabaye umurunga ubahuza n'abantu. Nkanjye njyewe nabamenye ntarabareba, nkunda indirimbo zanyu ntarababona, binkoresha urugendo rwo kujya kubareba mu gitaramo. Uko buri munsi nabonaga hari impinduka, kandi imyenda yabaga ari imwe, ariko buri munsi umuntu yabonaga hari ikintu gishyashya mwambaye. Kubera iki? Pawulo yaravuze ngo mwambare umwami Yesu. Buri munsi iyo uhagarariye Imana, buri munsi ituma abantu batakubona uko bakubonye ubwahise, babona hari ikintu gishyashya Imana igenda igira gute, igenda ikora. Ndashaka kubabwira ko Satani agiye kuzamukira ku cyaha twahishe muri twe, abanza twangisha abantu, bizarangire umuntu twanga birangiye yanze n'indirimbo. Ibi bintu ntago mbyifuza. Musabe Imana idukize icyaha, musabe Imana igira ikintu kidasanzwe ikora muri twe. Urunyanya, buriya urunyanya, mu nyanya zose habamo urunyanya rufite ikibazo. Hari igihe icyo kibazo giterwa n'uburyo rwasaruwe. Ko nanone ikindi kintu giteye ubwoba, kenshi na kenshi iyo warumbije, ibyo wabonaga binini kurusha ibindi wari waritayeho nibyo biba byarapfuye. Hari igihe umuntu yicara agatoranya ibirayi mu bindi byiza binini, yarangiza akavuga ati ibyo narahombye, guhomba nahombye, ariko byibuze ibi ngibi, ibi bizankura mu gihombo. Ndetse ugasanga arimo arabyitaho, arimo arahamagara umuntu, mfite ibirayi byiza binini bigomba kuvamo ifiriti. Ariko buri bucye upakira wajya kubona ukabona byatangiye kuzanaho utuntu tw'umukara. Uwo wabwiye akaguhamagara ati pakira banguka nakuboneye isoko. Bibabaza umuntu kuba ibirayi yari yaratoranyije ari byo bizamukura mu gihombo, ari byo byangiritse cyane kurusha ibindi. Kenshi na kenshi hari igihe abantu bitwa ko bafite impano mu nzu y'Imana, aribo bantu Satani yangiza. Noneho twebwe ugasanga itorero nibo ririmo kwegeranya abantu bafite amafaranga, abantu bafite impano zo kubwiriza no kuririmba, abantu bakomeye mu bintu byo kumenyekana n'ibya politike. Hari igihe usanga itorero ryabiyegereje rivuga riti nubwo abizera 3,000 baturumbiye, ariko byibuze abangaba bazatwambutsa, bikarangira abo ngaba aribo bangiritse. No mu makorari niko bimeze. Nubona umuntu ufite impano zirutiza abandi, ujye umusengera cyane, kuko icyaha iyo kigeze muri we gisya kitagize gute, kitanzitse. Muri iki gitondo mfite umugisha, ndimo ndaganira n'abaririmbyi nk'umuririmbyi, ndimo ndaganira n'abantu b'Imana nk'umuntu w'Imana, ndimo ndaganira n'abizera nk'umwizera. Ntidushobora kuzatera intambwe n'imwe mu gihe hatabonetse impinduka mu buzima bwacu. Mu gitabo cy'Umugenzi bavuga umuntu wari uri mu mwenda, ngo arangije abona kwishyura nyiri deni bikomeye, arangije aravuga ati ariko reka nige tekinike, reka njyewe ngenda njye kugura buri munsi, nzashiduka yarabyibagiwe ko muri miki ideni. Uko nzaza njya kugura, nzaza ngenda numva niba ari inyibutsa, bizarangira atakiryibuka. Uwo muntu ngo aratangira akazaza agenda ajya kugura, uko yaguraga inshuro nyinshi, ngo yarazi ko ideni ryagize gute, ryibagiranye. Ngo ariko ngo yababajwe no gusangwa ari mu gitabo cy'abanyamyenda. Ndashaka kuvuga iki mu kinyarwanda cy'iki gihe? Nshaka kuvuga yuko hari abantu baba babizi yuko afite icyaha cyamunaniye kureka, ariko icyo cyaha wakibwira yuko kubwiriza, gukora amavuna menshi abantu bakabatizwa, kuririmba cyane muri korari ukitanga akaba ari nawe upanga ubutumire,
kuyobora gahunda nyinshi ku rusengero, ukaba uri umukuru w'itorero mwiza ushinzwe inyubako. Hari igihe uko tugura cyane mu isoko ry'Imana tugeraho tukagira ngo no mu gitabo cy'abanyamyenda imyenda yarahanaguwe. Ndabinginze, ntago byanshimisha kuzabona tubuze ubugingo buhoraho kandi twaravunitse. Kambabwire, mwaravunitse. Ariko uzi kubona ukabona umuntu ajyanye n'umwana w'uruhinja w'amezi 3 bagiye mu ruzinduko ahantu kubwiriza ubutumwa. Mwese murabizi, ugenda uheka akana bagahindukiranya, umuririmbyi umwe agafata, ubwo bari muri bisi irimo iragenda ijegera. Tuba twararushye. Nta hantu hangahe mwagiye kubwiriza mukabwirirwa kandi mukabaririmbira, ugasanga mwabwiriwe, umuntu yarangiza ati korari tuyi indirimbo zingahe? 10. wowe usengera mu mutima uti bazigabanyije zikabenye. Ariko twararirimbye aho tugera tugasanga iteme ryaraturitse, abagore bakikorera amabafure n'amampuri, tugaterera umusozi. Icyo nashaka kubabwira, twaravunitse. Ariko nidukomeza kubika icyaha mu mutima ntidushobora kuzabona umusaruro w'ibyo twaruhiye. Ntabwo bizakunda. Iki kintu ni imbogamizi ikomeye. Impamvu mubona twebwe tumeze nk'abantu baziritse ahantu hamwe. Muri Expo sinzi niba ubu bakibikora, ariko mu myaka ya za 2018 muri Expo hari uruntu rw'urwuma bahafungaga. Urwo runtu rero rwari uruntu rwizengurutsa hejuru. Hajya kubona ukabona umuntu azanye na sheri we bafatanye ku rutugu, aramubwira ati sheri, nubwo nta modoka ngira ariko reka nguhe umunyenga. Sheri rangiza ati rwose ntago nabyanga. We yabaga anibwira yuko uwo munyenga baragenda banaganira. Warangiza akicara n'undi akicara, kabwira ati mwizirike, mukizirika, fata aha ugafata. Barangiza bakacyatsa, kikazenguruka kikageraho kikavuduka. Noneho kurebana nimwe mukirebana, abaruka bakaruka, abafite ubwoba mu mutima bakabugira, bicuza icyatumye bajya muri icyo kintu kiguruka bakajyamo. Noneho uwinjije cyane agahita avuga ati nk'ubu gicitse twagwa mu kihe gihugu, hakurikije uko cyabaga kivuduka. Ariko iyi minota mwabaga mwaguze yarangiye, bakandaga buto kigatangira kugenda gake. Wajya kureba ugatangazwa nuko nta hantu mwagize gute mwagiye. Icyaha nacyo niko kimeze. Ubu Satani agiye kutuzirika ku cyaha cyitwa kwiyemera. Ubaho ngaho rwose. Satani kandi yakuziritse ku cyaha kimwe bibyara umusaruro kuruta kukuzirika ku byaha byinshi. Murabona muri iki gihe umuntu ukora utuntu twinshi nta kintu ageraho, ariko umuntu wicaye akavuga ati ngewe ndi umuspecialiste muri iki, uwo muntu niwe ukora. Yaba no kwa muganga no mu kazi, kandi umuntu hari igihe bazana akavuga ati uyu ni umuspecialiste mu maso, abandi baganga bakegerayo. Buriya habaho abaganga ngo baba generaliste bagerageza gufasha umuntu mu tuntu twose. Umuzanira ino karikanda akakubwira ati nywa iki kinini, ukamuzanira iryinyo nywa iki kinini. Ariko nawe iyo uje bwa kabiri ubwa gatatu arakubwira ati ndaje, agahamagara mugenzi we ati ibi bintu ko ari ibintu byawe uyu muntu mwandikiye imiti kabiri, tumufashe iki? Ugahita ubona ahindutse nk'umuturage. Noneho wajya kumva ibibazo wajya kumubaza nibyo wa wundi nawe arimo kugira gute kumubaza, ukavuga uti se uyu muntu bite? Cyo nashaka kubabwira ngiki, hari abanyabyaha bakora ibyaha biri generali, hakaba n'abanyabyaha Satani yateguriye ikintu kimwe. Kandi abantu bakora icyaha kimwe cyonyine Satani yabumvishije ko kidashobora kubabuza ubwami bw'iki bw'Imana. Umuntu aricara ukaba wifitiye ikintu cy'urwango mu mutima wawe, ukaba wifitiye ikintu cyo kurobanura abantu ku moko. Dufite n'amakorari yajemo amoko, harahari. Birababaje, amakorari y'Abadivanisi umunsi wa 7. Ukabona umuntu wese ugiye kuza barimo baramubaza akomoka, bakumva uko avuga, bakanamureba uko ameze, barangiza bati mumukubite ese y'amezi 6. Ariko iyo uje usa nk'uko bashaka, upika ukurura amashusho y'abantu, tavuga bati uyu nta mpamvu yo kumucisha muri ese, niyo ataririmba yakora geste. Ko
ubwo bwose ni ubupagani. Ubwo bwose ni ubupagani, ku buryo usanga abantu bavuka mu cyerekezo kimwe barakundanye. Mu myaka za 2016 hano i Kigali hari hasigaye havuka amakorari, ugasanga abantu ngo bavuka nko ku musozi umwe, wajya kubajya muri uw'ahandi rwose akakubwira ati nturi uw'iwacu. Ariko izo zose buriya Imana ni umukozi w'umuhanga. Izo zose abazitangiye ntibakiri no mu byizerwa. Ubu zirimo zirajyamo abantu babatijwe vuba bagize gute. Ariko nagira ngo mbabwire ngo tuziritse ku cyaha. Ikibazo nshaka kubaza rero uyu munsi, wowe uziritse ku byaha byinshi cyangwa uziritse ku cyaha kimwe? Uri umusipesiyaliste mu ki? Hari abantu Satani yazanye mu nzu y'Imana baba specialiste mu guteranya, agahaguruka akajya kuri uriya mubyeyi agasiga avuze y'amagambo, agatega ukagira ngo aratashye, akabaje iwawe akakudanangiza andi, yarangiza agahita agenda akajya no kwa pastor, akajya no ku mukuru w'itorero, bose bakagongana. Inama y'itorero yazaba ukabona abantu bari mu mwuka barakaye, yibereye mu nguni aseka. Kabaza bati kanaka muntu w'Imana wadukijije, ati ibi bintu simba mbirimo. Ari umuspecialiste. Dufite abaspecialiste mu bigendanye n'ubusambanyi, batangira gake gake baherekeza abagore b'abandi. Ukabona aherekeje umugore yamugejeje iwe muramuke, amwohereje akamesaje saa 4 za nijoro. Abaspecialiste agakobwa kakigera muri korari ahita kegera, muri iyi korari nzagufasha, ndabona uri mushyashya, ibintu byo kuririmba nzakwereka uburyo umenya indirimbo vuba, kandi na uniform ndahari, nta mpamvu zo kuvunika, duhari n'ikimana yadushyiriye aha. Naho ni umuspecialiste. Hari abaspecialiste mu guhanganisha abantu, ku buryo umwarimu afata indirimbo akavuga ngo wowe kanaka, iyi ndirimbo ijwi ryawe riroroheje, turashaka ikijwi gitsindagiye nubwo cyaba ari icy'umuntu utari umuhanga, iyi ndirimbo ntabwo uzayitera. Byarangiza ati yasigaye atoranya abaje ejo, kandi twe turi abaniga turi abansiye. Abantu ba kera duhura n'ibibazo byinshi. Abantu ba kera tuba wagira ngo umurimo w'Imana nitwe twashyizeho amafondasiyo. Korari yashinzwe duhari, none arimo araduteza abana. Ariko cyo nagira mbabwire ngiki, uri umuspecialiste cyangwa uri umugeneraliste? Hari abantu uzabona utapfa kubona mu bindi bintu, ariko ukamubona muri dosiye y'amafaranga. Korari gashwana abantu, korari gakena, ibyuma ntumenye iyo biba iki, acecetse abantu bavuga bati niwe muntu Imana isigaranye muri iriya korari, naho ni umuryi w'amafaranga. Abandi bakaza bahora bashwana yicecekeye. Icyo nagira ngo mbabwire, kujya i Kanani ntibishoboka. Abantu bavuye mu Egiputa bakagera i Kanani, Bibiliya ivuga ni Yosuwa na Kalebu, kubera ko bari bafite undi mutima, nta kintu bari baziritse mu mitima yabo. Ariko abantu bose bari bafite icyaha bakundaga muri Egiputa, bose baguye mu butayu. Ndagira ngo mbabwire inshuti zanjye, nubwo turi mu murimo w'Imana, umuntu wese ufite ikintu kibi yashyize mu mutima we kimubuza gusanga Imana, ntabwo ashobora kuzareba umwami Imana mu maso. Niyo mpamvu rero hari icyo Yesu agomba gukora. Yesu agomba kutubohora. Uyu mubyeyi Yesu yaramubohoye, aramubwira ati ubohowe ubumuga bwawe. Yesu arangije amurambikaho ibiganza. Amen. Kurambikwaho ibiganza ni umuhango ujya ukorerwa abadiyakoni n'abakuru b'itorero ndetse n'abapasitoro, narabibonye. Kurambikwaho ibiganza ni ikimenyetso cyo kwerezwa inshingano. Ikiganza cya Yesu rero ntago cyereza umuntu inshingano, ahubwo kirabanza kikamwereza ubwami bw'Imana. Ndashaka kubabwira ngo rero, niba Yesu yaragukozeho, nawe ufite ububasha bwo gukora ku bandi. Ariko Yesu niba ataragukoraho, uzikoraho. Ako kantu mvuze murakumvise? Yesu niba ataragize gute, uzagira gute? Uzikoraho. Nshaka kubabwira yuko dukeneye ikiganza cya Yesu. Ikiganza cya Yesu iyo cyagukozeho ukaza mu murimo w'Imana, niyo umuntu yagutukira ku ruhimbi uramuseka ukitahira. Buriya impamvu muzabona umuntu yicara akagupingira hano ku rusengero ugahita uvuga uti sinzanagaruka,
nta biganza wakojejweho. Iyo ukojejweho ikiganza n'Imana, ibintu biba bibaye ibyawe, nta muntu wabigukuramo. Yesu amaze kumurambikaho ibiganza, muri ako kanya aragororoka. Amen. Tujya tugira abantu bitwa ngo ni abagorozi. Wamubaza uti se urimo uragorora iki? Ati ntimukanywe icyayi cy'amajyane. Ariko ukibaza ubu mu bintu byihutirwa twagorora ni icyayi cy'amajyane n'inyama? Ubugorozi Imana yagennye buturuka imbere buza inyuma. Ni ukuvuga ngo niba Imana iri muri wowe imbere, ku meza izagira ibyo ikubuza, uzajya mu cyumba utoreramo imyenda wambara, Yesu Kristo yivange mu mahitamo yawe. Ufata umwenda wajyaga abantu bakubwira yuko ukubera, buriya abantu ni nababi. Abantu ni babi. Nigeze kubona ahantu umumama yambaye nabi, yambaye ipantaro imufunze, yari yibyariye vuba rwose, inda itaregerana, ariko abantu baramubwira ngo ipantaro yamubereye, murebye ndamaze, ariko ubundi ugira inshuti. Ariko iyo Yesu amaze kugera muri wowe, yivanga mu mahitamo yawe, usimbuka imyenda abantu bagiye bakubwira ko ikubera, ugahitamo ibera Imana. Usimbuka abantu bakwereka mwabana mukabaho neza, ugahitamo uw'Imana yakugeneye. Icyo nashaka kubabwira ngiki, umuntu aragororoka. Ariko ubu ngubu turagoramye. Turagoramye kubera iki? Kubera ko isi nayo igize gute? Isi iragoramye. Isi iragoramye ku buryo umuntu ubaye inyangamugayo bamwita inzanga. Siko mwabyumvise mwese? Siko mubyumva? Iyo uzanye ibintu by'ubunyangamugayo ku kazi barakubwira batari kuri inzanga, imboga zibona iki? Zibona abantu. Iyo uzanye ibintu by'ubunyangamugayo umuntu yatangira gusimbuka, ubwo ngo ni inshuti, ngo mumaranye ukwezi mukundanye, kandi n'uwo ku rusengero. Wajya kubona ukabona muhagaze ahantu mutegereje imodoka, umuriro urabuze. Umuriro wabura akabafasha amaboko yajyanye mu isutiye yawe. Utawibaza ariko uyu muntu ni bwoko ki? Hari abantu baba specialiste baba bategereje ko umuriro ubura. Kandi hari igihe kigera Satani akazaza kwereka ko umuriro wabuze kandi uhari. Icyo nashakaga kubabwira, turagoramye. Icyaha cyaratugoretse. Muzabirebe iyo mwagiye ahantu mukaririmba, mukanezeza kamere z'abantu gusa. Hari ukuntu umuntu ajya kuririmba ahantu, kubita indirimbo zibyinika gusa, indirimbo zicurangitse zibyinika, abantu ukababwira uti muhaguruke mujye hejuru, bose bakajya hejuru, ukabona abantu barimo baragira gutya bose, ukavuga uti iki ni igitaramo wampaye. Abantu barangiza bati ubundi iki nicyo mwari mwarabuze. Ariko waza kujya kubona ukabona abantu b'Imana barabegereye, barabwira bati musenge cyane, Satani yageze gute? Yarabavangiye. Kandi koko namwe mwataha mukumva ukuntu mwajyaga mutaha mwumva umutima namumeze, ukuntu mwajyaga mutaha mwumva munezerewe, ntabwo ariko mugize gute? Ntabwo ariko mutashye. Reka mbabwire, abantu b'Imana aho bagiye, iyo babanye n'Imana barabimenya, n'iyo batandukanye n'Imana bagira gute? Barabimenya. Mwese murabizi, twagiye tujya kuririmba ahantu henshi, mukahajya nta mukire waho wabajyanye, kuko nta mukire uhavuka. Ari umuntu wabatumiye, babatumira mwajyaho mugasanga biteguriye imyumbati, nayo bayiteguye nka jedi. Mwajya kurirya ku isabato mugasanga yazanye ubudodo. Mwese murabizi muri abanyamujyi mwinywera amata, wajya ko nukabona umuntu azanye ubushera aseka, kandi ugagiye kubuha abaririmbyi, uze wanywa ubushera ukaririmba na soprano ntibihura. Ariko bakakubwira bati wababwira ukuntu twiteguye twarasenze, mugasanga bagiye baca ibiti bashyira ahantu imodoka zitacaga ngo iyanyu izaceho. Ucyakona ukabona mu kibuga bahashushanyije utuntu tw'uturabyo, murakaza neza, ubona ikintu cy'umutima mu mbuga y'urusengero, bafashe amapapier jenike bayazengurutsa ku ruhimbi. Papier jenike ariyo decoration, kandi wayikoze ubwo abakomeye aho hantu. Ariko mwahajya mukaririmba, mwajya kuririmba mugasanga nta n'ibyuma bagira, mwarangiza mukavuga muti muducomekera inanga turirimbe nta bya microphone. Mukaririmba mukabona abakecuru barahana, abantu bararirimba, igitaramo mwakirangiza ukabona umukecuru araje araguhobeye ati ubu nubwo napfa birahagije. Ariko ubu turimo turaririmbira abaniga b'i Kigali.
umuntu akaza akakwegera ntakubwire ngo Imana iguhe umugisha, ahubwo yarangiza ati mwahatwitse hahiye. Kambabwire, dufite ikibazo cyo kuba turi abanyabyaha tukaba turimo kuririmbira abandi baki banyabyaha. Kugororoka, kimwe mu bintu bishobora kugorora umuntu akagororoka, icya mbere ni ikiganza cya Yesu, icya kabiri ni ijambo ry'Imana. Buriya muzareba impamvu abaririmbye tutajya tubona umwanya w'ibyanditswe byera. Satani arabizi yuko twize ibyanditswe byera twagororoka. Njyewe nagiye nkora ubushakashatsi kenshi, iyo korari ifite ibibazo ikitegurira gahunda y'amasengesho, kwiriza ubusa no gusenga, ikabikora kabiri, niyo yabikora kabiri mu mwaka, umwaka urangira iyo korari nta matiku igifitanye nayo kandi nta n'inama yabaye. Kubera iki? Mu ijambo ry'Imana ubwaryo hafite imbaraga igorora umuntu. Umubwiriza arabwiriza, yaje kunsura muri korari nge Musoni, nkamenya ko mpengetse, nkamenya ko nanazengereje abantu. Ariko ibyo bitabaye ntago byakunda. Kugororoka ijambo ry'Imana ridahari ntibihura. Ubu dufite n'ikibazo, dusigaye dushaka kwiga indirimbo rimwe duhita tuyiririmba. Indirimbo kera iterambere ritaraza ngo abantu bagure indirimbo, hari igihe wahimbaga indirimbo ugahimba igice na refure, wowe urabizi nawe urabizi, ugashaka icya kabiri ukakibura. Wagera muri korari batari kubu twabuze umuntu ufite indirimbo nshyashya, ukaba wigisha igice kimwe na refure, ubwo ni maridi merekere, tukabwira Imana uti Imana wambabariye ukama igice cya kabiri. Ubwo babantu rero igice cya mbere barakigaga bakavuga bati mbega indirimbo idasanzwe ibaye iya mbere, zana icya kabiri. Jedi hari igihe wajyaga kubona ukabona habura isaha ngo ujye muri repetisiyo, Imana iguha igice cya kangahe? Cya kabiri. Ukakizana bakakiga, mwamara kukiga bakakubwira bati rero shaka icya gatatu, nta ndirimbo y'ibice bibiri baho. Ukarwana nacyo ku isabato, mwaba mwicaye mu materaniro, umubwiriza akabwiriza, ugahita wumva hari akantu ufashe, ugahita ukajyana ukakegeka kuri ya ndirimbo, ugasanga bibaye iki? Bibaye mahwi. Abaririmbyi iyo ndirimbo bayitekerezagaho kandi bakanezezwa nuko ari iyabo y'umwimerere. None ubu ibintu byose byabaye komande. Urabwira umuntu uti nshaka indirimbo y'ubukwe irimo umukobwa, izina ry'umukobwa n'iry'umuhungu, umuntu agahita avuga ati ohereza 20 kuri momo. Kamubwira uti ndashaka ebyiri zo kugaruka kwa Yesu, ati ngizo. Muranyumva, ibintu byose byabaye digitale, no kuzifata kandi ni digitale. Ubu umuntu asigaye abaza indirimbo ariko ukamaza uti mbwira ijambo uri wenyine. Hari ahantu nzi baherutse guhagurutsa umuntu, baramubwira ngo aririmbe indirimbo kandi asanzwe ayiririmba ari muri korari ari kumwe n'abandi, igice akagisoza baranje amubwira ati yitere wenyine, aravuga turanyanga. Nicyo kizabikubwira. Ni ukuvuga ngo ni gute umuntu aririmba muri korari indirimbo akaba arayizi, yaririmba wenyine ugasanga nta n'umurongo n'umwe agize gute? Ni indirimbo zo muri digitale, bivuze ngo ntago zadukozeho. Ariko wakwibaza niki gituma indirimbo itatugeramo imbere? Icyaha gihanagura indirimbo, imbaraga indirimbo yari ifite ntizigere muri twebwe, kuko bundi mu ndirimbo Elena White yanditse ko indirimbo yifitemo ubushobozi bwo kongerera umuntu morale. Muranyumva, uko muzabona tugenda tuba abantu bakonje batishimye, nuko indirimbo tutazemereye ngo zikora icyo zigomba gukora muri twe. Icya kabiri, indirimbo icecekesha kamere y'ikinyabupfura gike. Muranyumva neza, buriya nubona ibintu bitugonganya mu murimo w'Imana ni discipline nke abantu baba bafite, ariko impamvu nanone natwe tutabihanganira nuko indirimbo zitagize icyo zimaze mu buzima bwacu. Muri uyu mwanya nagira mbabwire ngo Yesu amaze gufasha uriya mugore kugororoka, uriya mugore yahagaze yemye ahimbaza Imana. Amen. Ubu rero twe turashaka ko abantu bahimbaza Imana, ariko abantu bamwe barashaka guhimbaza Imana batagororotse, badahagaze bemye, bagoramye. Ntago bizakunda. Nshuti z'Imana, nagira ngo mbabwire Yesu yahamagaye abigishwa be 12. Abigishwa 12 ba Yesu, Yesu abahamagara yarababohoye ko bari bafite ibintu babamo, ariko mu by'ukuri yababohoreye iki? Yababohoreye gukora umurimo we.
reka mbabwire, mwari muzi yuko mwese abantu bamaze kwinjira mu murimo w'Imana, hano turi kumwe n'abaririmbyi bo mu makorali atandukanye. Ninde muri mwebwe wigeze afata umwanzuro wo kuva muri korali aririmbamo ngo atahe aryama asinzire yumva araruhutse? Ntushobora kuwubona. Hari n'igihe wicara ku ntebe y'inyuma bakaririmba nabi, agahinda kakakwica, ukumva inkweto ntizigukwira, ukumva aho uri biranze, kandi ukumva nturi bumanuke ku ruhimbi ngo ujye kubafasha, umujinya ukajya kuwutura uri ku cyuma, ariko mugira mu mutwe hazima, urumva indirimbo yacu idapfuye. Kandi ubwo ayita indirimbo yabo, ariko yaravuze ati kiriya gikorari sinkikigira gute? Yego. Abaririmbyi baba bameze nk'abantu bashakanye. Abantu bashakanye iyo bageze mu rubanza, bashakanye bakundana ariko bakaba bari muri gatanya. Uhagurutse umwe ukamubwira uti wapfuye iki n'uriya, yarangiza akakubwira ati ngewe ntacyo mfite ahubwo mubaza. Umugabo bakamuhagurutsa bati upfa iki n'umugore wawe, umugabo nawe yarangiza ati rwose atahubwo nanjye mumbarize nguyu. Umucamanza yarangiza ati se uremera gusubirana n'umugore wawe? Umugore yarangiza ati hoya ntago twasubirana. None se murapfa iki? Ati wowe kora ibyo ukora, ibindi ntago ari ibyawe. Ni ukuvuga ngo abantu babanye bakundana nubwo bagirana ibibazo, hari amabanga bahishana. Nuramuka ubonye udashobokanye n'abaririmbyi bagenzi bawe, kubamamaza no kugenda wamamaza ibyaha byabo, bimaze iki ko nawe icyagukuyemo ari ibyaha byawe? Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo muri iki gitondo Yesu arimo arashaka kudukorera ikintu abandi bantu batadukoreye. Twagiye tugerageza kwibombarika ariko byaranze. Abigishwa ba Yesu bari bafite imico itandukanye. Yesu yahamagaye umwigishwa umwe witwaga Andereya. Andereya yari umukene kimwe na Petero, ariko Petero we kubera kuvuga cyane, ubukene bwe yashakaga uburyo bukavaringa abantu ntibabubone. Ariko Andereya yari umukene ku buryo wanamurebaga nawe ukabumusomamo. Muri korali rero tugira abantu baba barajemo ubukene bubaganiriza, ku buryo rwose ubona yarabaye umukene, yanahaguruka ati nkatwe ubwo ngubwo muduciye muri korali ubwo muvuze kugura kositimu. Uraze muti twese korali turapanga kugura kositimu, tuzasohore DVD, buri muntu wese amaze gutanga byibuze 50,000. Wajya kumva umuntu arahagurutse. Ubwo mushatse kuvuga ngo utazabona kositimu ntazagaruke. Buriya ni ubukene wabuvuga, ni ubukene wabumuganiriza. Mukicara muti turapanga gukora ibi n'ibi, yarangiza ati ubwo ngubwo se abatazabishobora, perezida wa korali ati abatazabishobora tuzabonana. Ati ubwo noneho gumana korali yanjye mbaye mbabwiye ko ntazagaruka. Ntukemere yuko ubukene bukuvugisha mu murimo w'Imana. Abantu bakwiye kukubonamo umuntu ushoboye, kandi namwe nanone ntimukemere ko umuntu mubana ubukene bwe mu bwamamaza. Ntabwo ari byo. Mukwiye kwambika umuntu. Reka njye ikintu mbabwira, ubu si uyu munsi wa none amakorali uba barimo kuyagurira imyenda, saba amakorali yagiye yambika. Hari abantu amakorali yagiye adutegera, korali ikagutegera bakaguteranyiriza, uyu munsi akaba ari wowe nawe ushinzwe guteranyiriza abandi. None se ko batakwamamaje ku cyo bamamaza? Uretse kwiyemera, uretse ko nabonye hari n'ibindi byateye, umuntu asigaye abona amafaranga. Ubundi nta mafaranga aba hasumba korali, ntayabaho. Ariko natangajwe n'uyu munsi wa none, umuntu asigaye abona amafaranga agahita aza muri korali akabatereka ibintu bakanywa, yarangiza ati reka kuva uyu munsi ubu ngiye mu bamambure, amafaranga mwimuye mu ntera, ngiye mu bamambure, tuzaza tubana aho bishoboka. Icyo nashaka kubabwira ngiki, ntimukibagirwe aho mwavuye. Nimushaka ukuntu mufasha abandi, ariko mwirinde no kubamamaza. Usanga umuntu yitereteye umukobwa agiye gukora ubukwe, abadamu muri korali baraje, muko uzihangane uriya mugabo wawe ntacyo ariho, n'urugendo nitwe twamutegeraga. Urabishinzwe. Kambabwire dufite ibintu muri twebwe bibi, dufite ibintu bibi ku buryo hari n'abantu batakagombye kuba bakidutega amatwi, ariko kubw'urukundo rw'Imana, Imana igerageza gushyiraho irido abantu bakumva byibuze ibituva mu kanwa. Ariko ntabwo ari uko bizakomeza. Ijambo ry'Imana yavuga ngo ukora umurimo w'Imana ave mu bitagize gute, mu bidatunganye. Uyu nguyu Andereya yari umukene, ariko noneho Imana yahamagaye Matayo. Matayo yari umusoresha ariko akaba n'umukire.
nanone dukwiye kumenya ko Imana ishaka yuko n'abantu bakomeye bafite ubushobozi baza muri uyu murimo. Ntukajye ubona bazanye umuntu w'umukiraje muri korani ngo tuvuga ngo aha ngo ubu ngo baramuharaye kubera imodoka yaparitse. Hari abantu ugasanga bifitiye imitekerereze iciriritse ku buryo uretse no mu ijuru no ku marembo y'ijuru batazahatura ngo bahabashe. Korari yinjije umuntu ufite imodoka byabaye induru, ugize amahirwe nubyara n'indi uzagutwara. Oya ngo korari ngo bayigwatirije abakire ngo buriya ngo ejo bazamuha mikrofone. Yakubita indirimbo umuyobozi mwarimu nawe akamuha mikrofone ati mbivuga ati rero ubu mikoro bazifata bakurikije imodoka baparitse birakureba. Nshuti zanjye nagira ngo mbabwire, Yesu atora abigishwa 12. Mu by'ukuri buri muntu yari afite ikintu ashoboye n'icyo adashoboye. Bari abanyabyaha nk'uko natwe turi abanyabyaha, ariko hari ikintu nashimiye abigishwa ba Yesu, buri wese yacungaga ibye. Buri wese yacungaga ibye. Kandi nanone buri muntu wese yagombaga kumarana na Yesu imyaka 3 n'igice kugira ngo ahari icyaha hasimbuzwe kwezwa. Umwanya umarana n'Imana ungana no kwezwa kwawe uko bingana. Ese mwe murimo murakina mwagize ngo icyaha kugikira ni ibintu byoroshye? Uzi ko hari ukuntu ujya mu materaniro no kwiyiriza ubusa no gusenga, abantu bakavuga ibyaha byabo, Satani agahita akubwira ati na bya bindi byose bivuge. Ugatangira ibyo wakoreye mu rwihisho batazi byose ukavuga imbere y'abantu, bakubwira bati kugira ngo ubohoke bivuge byose. Ugatangira uti umugabo wanjye nagize amahirwe turi kumwangaha, uyu mwana nawe si uwawe. Ubwo ngo wabohotse ute? Kirazira nta muntu ujya ubohoka abohesha abandi. Ubwo ngo umuntu ngo arashaka ngo kubohoka, yarangiza agatanga ubuhamya busiga korari yose igize gute ishwanye. Uko si ukubohoka. Kubohoka habamo ubwenge Imana itanga. Ababigishwa, uyu mugabo witwa Matayo, abigishwa ba Yesu, ninde wagiraga saro nini muri bo? Hari uwo muzi? Petero yagiraga saro? Bibiliya ntitubwira Yesu ari kwa Petero, itubwira Yesu ari kwa nyirabukwe wande. Ko Petero nta kuntu yari ameze. Yuda ntiyajyaga agiwe, nta n'ahantu Bibiliya itubwira ibintu byabereye mu rugo kwa Yuda. Ariko kwa Matayo, kubera ko hari ahantu hanini, niho hantu hambere Yesu yaganiriye n'abakire bose bo muri Yerusalemu bashakaga umwami Yesu. Kwa Matayo wowe uzanga umuntu ngo ni umuntu ngo w'umukire bazanye muri korari, ubuze bazaterana muri saro y'iwawe, intebe zonyine n'abana bakiniramo, ukabwira uti musohoke mujye hanze muri saro ntaho gukinira hari, none hazicara abantu. Hari abantu bagomba kuza bagaca bugufi, ibyumba byabo n'ama etaje yabo tukayazengurukamo, dukaraba intoki, turirimba tukabona aho dusohorera indirimbo, twakora amasengesho tukahicara, bakatugaburira tukarya, ariko nabo ikaba ari Imana irimo kubasunika ngo bakore ibyo bintu. Ntabwo uyu murimo ari uw'abakene gusa, ahubwo mujye musaba Imana namwe ibaha imbaraga. Impamvu mbivuga ndabizi yuko ari korari zizamo abantu abandi bagahita bavamo. Ese umuntu niba yaraguriraga korari umutobe bagahita bamutora kuba perezida, akaba haje uw'imodoka, urumva umuntu bazongera kumutora? Icyakora rero ahita yivumbura. Ariko ni ubupagani. Yesu yahamagaye umwigishwa witwaga Simoni. Simoni yari umurwanashyaka w'umunyamurava, yari umunyaburakari wo mu rwego rwo hejuru, kandi yangaga ubutegetsi bw'Abanyaroma. Ariko Yesu aramuhamagara. Nashakaga kubabwira yuko iki cyari icyaha, ariko Yesu yararebye aravuga ngo uyu muntu nitubana akaba mu bantu 12 nzaza ngendana nabo, nkakiza abababaye, nkafasha abantu, narangiza nkabwiriza, igihe kizagera uyu muntu agira ikintu kidasanzwe abona. Kugendana na Yesu rero bifite akamaro, nubwo waba utarakorwaho bidasanzwe. Komeza ugendane na Yesu, itariki yawe nigera uzahinduka. Ariko nanone ubupagani bwawe wibugira iturufu. Umuntu mukaganira akakubwira ati nukumeze mu nyakira uko, bantu bagahamagara buri munsi korari yagonganye kubera amatiku ya kanaka, mwamuhagarika imbere yarangiza ati ngewe rero iyo numvise ibintu ndabivuga, n'ubu ngubu mungiriye inama perezida nzabivuga rwose. Ubwo umuntu wabigenza ute? Wo mugira inama uti muri iki kibazo bigendemo gutya, yarenze ati perezida ntakurahiye, n'ubu ngubu ureba ukuntu Satani yangiriye nabi, nibi ngibi nzabivuga. Uwo muntu wamugenza ute?
ariko Imana yemera ko abantu nk'abo baba mu rugendo kugira ngo nabo bazagera igihe bamenye ko icyaha cyabo kibangamye, bakira umwami Yesu agira icyo abamarira. Nshuti zanjye, uyu muntu w'umurwanashyaka w'umunyamurava w'umunyaburakari, ikintu kitamugwaga neza, induru zaravugaga. Dufite icyaha muri twebwe cy'amahane, harimo abantu b'abanyaburakari, harimo n'abantu rwose bavoma hafi. Mwicara mu nama mugakora inama murimo kujya impaka ku kintu, wajya ko nukabona risohokeye mudasenze, murabagira namwe hakikubita akagenda, ukamuhamagara ro, none se kugiye tudasenze nge nanga ibintu by'imiserero wana none se ubwo nibwo ubaye umukirisitu? Mwari muzi ko hari igihe dushobora gushwana tugatangira nabi muri repetition, ariko Imana ikaduha umusozo mwiza. Niyo mpamvu iyo usohotse udasoje, kenshi na kenshi hari igihe uzahinduka iturufu Satani yongera gukoresha kugira ngo ibyarangiye Satani yongera agire gute, abigarure. Kumva umuntu amaze imyaka 3 adaheruka muri korari yahagera, ese ka kabazo k'amafaranga yabuze mwagakemuye gute? Urumva hana bagaruye imyaka ingahe? Imyaka 3. None se uriya muntu uko nabonye ari muri Supura nafashe mikrofone, diruye yarangiye ite na wa mutipe uririmba tenari? Ibyo ni ibintu muba mwararangije, murumva abagaruye inyuma y'imyaka 3. Kubera iki? Afite icyaha cyo gusubiza abandi inyuma. Dufite ibyaha bitandukanye, buriya mubona umurimo w'Imana tutarufitemo umunezero, birimo biraterwa n'ububi bwacu. Yesu yahuje aba bantu. Hari Petero yari umuntu w'umunyabuntu ariko agahubuka. Turabafite bagira ubuntu bwinshi, wajya kumva araguhamagara kujyanye ku ruhande, ndabona muri no minsi ku kazi kawe byanze, inifomu nzayikugurira. Mwaba muri korari muri rusange, yarangiza nimama mureke dushaka icyo dufasha abantu bacu bafite ibibazo. Nk'ubu pe, Imana imbabarire si ukwishyira hejuru, ariko kana ejo sinakugura inifomu. Ubwo ni umuntu w'umugabo urimo kubwira ufite urugo, urimo uramubwira imbere y'abakobwa bakiri bato. Mu by'ukuri kenshi na kenshi Satani ajya ashaka yuko tugira umutima w'ubuntu, ariko akatuvangiramo akantu kitwa guhubuka. Ako kantu kakaba kabi, ukabona umuntu mwagiye iwe, niho mwasengeye, yabakiriye, mwahakoreye inama, mwanezerewe, yarangiza mwajya gusoza, yarangiza ati ngewe ntimukajye muzana amatiku mu rugo rwanjye, bikaba birangiye nabi. Urugo rwe se mwe mwari mwabuze ahandi mujya? Niba uri umuntu uzi waje mu murimo w'Imana ufite ubuntu, uzirinde Satani kukuvangiramo ikintu cyitwa guhubuka. Abantu bose muzabona umurimo w'Imana umaze kunanira, ni abantu bari bafite ubwuzu umurimo w'Imana, ariko Satani akabavangiramo ikintu cyo kugira gute, cyo guhubuka. Iri somo nararyize riramfasha. Umunsi umwe nari iwanyu ku Kacyiru ndabwiriza, hari 5:00, umuyobozi wari wantumiye ndamubona ari hariya, dukora iteraniro ridasanzwe. Igihe kigeze ndarika abantu kwiyegurira Imana, abantu baramanuka ku ruhimbi haruzura. Bwari ubwa mbere mbibonye mu materaniro njya nkoresha hano muri Kigali. Noneho umudamu mu bantu bahagurutse arangije arambwira ati rero hari akantu nshaka kuvuga. Rwose numva ubwuzu mfite nkurikije uko numva merewe ku ruhimbi ni bwinshi, ariko ndengaho ndahubuka. Ubundi kirazira gutanga mikrofone Imana yaguhaye ukayiha undi muntu ku ruhimbi umaze kubwiriza. Ntago bibaho mu itorero ry'Abadiventiste. Wabwirije mikrofone uyishyiraho, uyobora indirimbo isoza akayitera, usabira umugisha iteranira akawusaba, twarangiza tukagira gute, tukagenda. Ndangije umudamu yari araho ku ruhimbi, nari ndi kumwe n'umukuru w'itorero mukuru, sinigeze muhamagara ngo mubaze ntese ko ari umuntu ushaka umwanya nk'umuhi. Nahise mfata wa muntu mwegeza imbere, muhereza mikrofone, ahita atangira ati Imana ishimwe, abantu batamena, ati ibi bintu umugabo yigishe byambayeho. Avuga ibintu avuga ukuntu ngo yaragiye guha abana baside ngo kugira ngo bapfe n'ibiki byose. Ariko atangiye kuvuga umutima urandya, menya yuko nkoze iki, nkoze amakosa,
ariko nsanga noneho kumushikuza mikrofone ndaba nkozayarenze. Buriya ujye wirinda kuba waguye mu ikosa ngo gushaka kurivamo ugwe muki ugwe murindi. Umudamu arangije abantu batangira kumanuka kuza kumuha ibintu, murabyibuka. Baratangira bamuha amafaranga, umukuru w'itoro mukuru arahaguruka ati mube muretse, reka dukomeze iteraniro, uyu muntu tubanze tumuganirize, nitumenye icyo ababaye cyane turababwira noneho mumufashe. Abaramujyanye ku ruhande, aramubwira ati mada, imbere y'Imana turi mu rusengero rwayo, ibintu uvuze ni ukuri cyangwa urabeshya Imana igutsinda? Hati mumbabarire ngende umwesikoro, ati gusa najyaga mbeshya mu yandi madini n'abanyamyuka ntibamvumbuye, ntangajwe n'uburyo abadiva rimwe mumfasha. Rero ndihannye pe. Umukuru w'itorero ati ndashaka yuko ujya imbere kuri mikoro ukavuga yuko ari wabeshya abantu. Ntiyahise agaruka, ntago mwari muhari. Aravuga ati mumbabarire nari mbabeshye, atariko mu nsengere dore ibi bintu mbikorana n'umwana wanjye, byibuze ngewe nubwo mpfuye rubi umwana wanjye azagere gute, azarokoke, kandi rwose nimumfasha Imana munayinsengere nanjye, ibi bintu nubwo mbirimo ntago nanjye mbyishimiye. Tangije ndicara biranjya, iteraniro bari bapanza bari bunyakirire, ndavuga ubukwera ubu ndicara narure ibyo kurya ninjye n'aya mahano abaye. Icyo nakoze narazamutse nca ruguru y'urusengero nifatira moto. Iteraniro ryari risoje, uwantumiye yarampamagaye ati se ko twakubuze. Naragiye namaze iminsi 2 nsaba Imana yuko ubwuzungira mu murimo budakwiye kuzaza bwivangamo guhubuka. Byandiye iminsi 2, ndangije mbwira Imana nti Imana rero ni wowe uzamfasha, ni wowe ufite ikintu uzakora kuri ririya torero kugira ngo biriya bintu byabaye bizabahanagurikemo. Sinzi ukuntu hashize ibyumweru 2 ngiye kubona mbona nimero y'abantu bo kukakirira ampamagaye, ndabuse ingaru yabaye ingaru. Telefone mbanza kwanga kuyitaba, avuga se ibintu byabaye birebire, barampamagaye ngo nzajye kwitaba. Telefone ndayifata, amakuru ni meza ko twifuza ko noneho wadukorera amavuna. Natangajwe n'Imana. Nuvuga ngo Imana kubera yuko nayeretse yuko nta bundi kindi kintu cyari kihishe inyuma y'ibyo bintu byabaye, Imana yampaye amahirwe yo kongera kugira gute noneho gusubirayo. Nyuma yaho namaze none ibyumweru bingahe 2. Imana igihe umuntu amahirwe yo gusubira ahantu ibintu byivangiye kugira ngo byivangure. Cyo nashaka kubabwira ngiki, niba uri umuntu ugira ubwuzu bw'umurimo w'Imana, ujye ubimenya ko icyaha kiri muri twe gishobora gutuma uhubuka, kandi guhubuka akaba ariko kugaragara cyane kuruta ibyiza wagize gute wagezeho. Abigishwa ba Yesu hari harimo Yuda wari ikirumira habiri. Iyo babaga bari kumwe n'abigishwa ngo Yuda yagaragazaga ko ahari, ariko baba bari no mubanzi b'umurimo Yuda akavuga ati bari abantu nubwo tugendana ariko ntago tuba turi kumwe, mu bitekerezo ni turi kumwe. Dufite abantu bitwa ko bari mu murimo w'Imana ariko bibirumira habiri. Yari mu ndaya baramubaza batari ko buri uraririmba ukumva nta kibazo, ati rega ati hariya mu makorari nawe wabamo indaya nk'uko namwe muri zo. Reka ngira ikintu mbabwira, ntukabikirumira habiri mu murimo w'Imana. Ariko turabafite, hari ukuntu ukora ricikamo ibice 2, igice kimwe kikagenda ikindi kigasigara, hakaba umuntu mubi w'umugome usigayemo hagati. Kaza muri repetition mukarepeta hari arimo kwabwira ati abantu bavuye muri iyi korari bazapfa nabi mubareke. Yasohoka agahita atega moto akajya kureba abandi batakiza, ati naba namwe mutakiza, ati nta gahunda ikihaba, nta ndirimbo nshyashya duheruka, ibintu byabaye vuruguzi. Ndagira ngo mbabaze, muri aya matsinda 2 nubwo bomba ari abapagani, umupagani mubi n'uwuye n'uwasigayemo hagati. Ntukabikirumira habiri. Icyaha cyo kubikirumira habiri ni icyaha kibi. Kuba umukristo ukaba n'umupagani, ugasanga umuntu ku rusengero muri korari arimo rwose ibintu byashyushye, ariko wajya n'ahandi mu bintu by'isi ugasanga niwe urimo kuridinga. Mu bigishwa ba Yesu harimo Tomasi. Tomasi yavugishaga ukuri ariko akagira isoni, akaba n'umunyabwoba. Tomasi waramubaza guti Tomasi ibi bintu wabibonye? Ati imbere y'Imana nabibonye.
ukamubwira uti Tomasi rero ngwino ujye kuvuga ko wabibonye, ati ndarengana singiye kugirana ibibazo n'abantu. Ariko akaba umunyakuri akavuga ati ngiye ibyo nabonye ndabivuga. Turabagira abantu baba bazi ibintu uko byagenze, ariko ukamubwira uti ibi bintu ko nifuza ko dufasha, ati ndarengana tugiye n'imbere y'abantu navuga ko ntagize gute ntabikubwiye. Abo ba Tomasi turabagira. Ariko ni icyaha si icyaha? Ni icyaha kubona ibintu ugaceceka kandi uzi ukuri, kugira isoni ntubashe gutanga igitekerezo. Mu bigishwa ba Yesu hari harimo Filipo. Filipo yarangwaga no kutihuta kandi agakunda gushidikanya. Kutihuta mu bintu, tugira abantu barandaga. Niba hari abantu batuma ubuyobozi bwa korari buvuga nabi, ni abantu bahora barandaga mu bintu. Turateganya yuko mu kwezi gutaha tuzaba twaguze ibyuma. Amezi 2 nyuma yabyo tuzagura uniform. Nyuma y'amezi 2 yandi tuzahita dusohora DVD. Hakaba hari abantu Satani yashizemo umuco wo kurandaga kugira ngo ibintu bihore byimuka, nk'uko gutindiganya kwatumye Loti abura umugore we ni nako gutindiganya kuzatuma abantu bahomba ibintu bikomeye. Hari abantu tugira batajya bumva ibintu vuba. Hari abantu tugira batajya bashaka ko ibintu byihuta, bahora barandaga mu bintu ku buryo no mu mitekerereze arandaga, bigasaba kumubwira ibintu igihe kirekire. Abo bantu ntago bazagera i Siyoni. Uyu mwigishwa wa Yesu witwaga Filipo yararandagaga cyane, ariko umwuka wera amaze kumanuka, Filipo yongeye kurandaga? No. Bibiliya ivuga yuko Imana yamubwiraga ngo jyaha kumurabyo, ntago byamusabaga kugenda n'amaguru. Mwuka wera yamuhaga imbaraga ku buryo yahitaga agaragara aho hantu igikorwa kigiye kubera. Mwuka wera yaje rero ahindura amateka. Mu bigishwa ba Yesu hari harimo bene Zebedayo, Yakobo na Yohana. Uwifuzwe byose, icyo gitabo kivuga ko barangwaga no kugira irari no kuvugira hejuru badaciye ku ruhande. Barangwaga n'irari, irari ry'umubiri, irari ry'amaso. Hari abantu bagira irari, kandi irari niwo nkomoko y'ibibi byose tugira. Icyo nashaka kubabwira ngiki, Yesu amaze kubona Yakobo na Yohana aribo bantu bafite ikibazo gikomeye kurusha abandi. Bibiliya ivuga ko iyo Yesu yazamukaga umusozi yazamukanaga na Petero, Yakobo nande na Yohana. Buriya najya mbabwira ngo muri tekinike y'ababyeyi umwana uzi wateza ibibazo abandi niwe ukunda gutemberana. Icyo nashaka kuvuga ngiki, mu itorero ryacu umuntu ufite ikibazo kiruta icy'abandi niwe wakagombye kwegerwa cyane. Icyo nashaka kubabwira ngiki, ujya wemera yuko ufite ikigeragezo, icyaha cy'irari, ese ujya ubona bibangamye. Ariko twihuta, mu bigishwa ba Yesu hari Natanayeli wagiraga kamere itagira uburyarya ariko yizera ibitagaragarira amaso. Hari Yuda wundi, hari Barotolomayo utaravugwaga ariko waje kuvugwa nyuma. Hari abantu baba muri korari batajya bavugwa, amazina yabo ntabazwi, n'umukameramani waje gufata indirimbo ntabatindeho. Ariko abo bantu bakagera bakavuga bati twebwe ntago tuzwi muri no korari. Ariko icyo Imana Mwuka wera yamanutse, buri muntu wese agaragara mu mwanya we. Ubu muzabona tuba dufite abantu bavuga tugafatiraho ibyemezo. Abantu nka 20 bakavuga, umwe yaza kuvuga bagatavuga bati ndumva tutajya kure y'igitekerezo cya kanaka. Ubwo abandi 20 babaye iki? Icyo nashaka kubabwira ngiki, Mwuka wera amaze kumanuka, umuntu witwa Barotolomayo yabaye umuntu ukomeye. Icyo nashaka kubabwira, Umwuka wera yamanutse, nta muntu n'umwe udafite icyo asobanuye. Ariko ababigishwa Yesu yarabiyegereje ku munsi mukuru wa Pentecost. Yesu yabasabye yuko bagomba kujya mu cyumba cyo hejuru. Mu cyumba cyo hejuru habereye ibirori bidasanzwe, harimo kwisubiramo. Buri muntu wese akareba imyaka 3 n'igice amaranye na Yesu, ese yayikuyemo iki? Akurikije uko ameze n'uko yaje, hari impinduka yabaye? Twakagombye gufata umwanya ukibaza ngo kuva muri 98 mbatizwa kugeza uyu munsi muri 2024, uretse kuba narasohoye DVD 6, nkaba maze kuba umuririmbyi w'umuhanga, narateye indirimbo 3 kuri audio wenda ya kangahe. Niyihe mpinduka idasanzwe yabaye mu buzima bwanjye? Ubundi nagira ngo mbabaze, hano harimo abantu bamaze imyaka 10 muri Tugisiyoni, kiganza hejuru, imyaka 10.
Yes. Wow, myaka 10 ni myinshi, kandebe 12. Harahari umwe. Yego. Ngewe ndimo ndabaza abamaze imyaka guturuka wenda kuri 12 kuzamura muri Tugisiyoni. Yes. Imana ibaha umugisha. Muza amahirwe mufite nuko Yesu yavuze ngo umugaragu mwiza arahirwa shebuja naza agasanga akigira gute, akibikora. Nukuvuga ngo kubera icyo kintu Satani yiteguye gukoresha imbaraga zose kugira ngo icyo databuja yagusigiye ngo ukore azagaruka asanga utakigira gute, utakigikora. Niyo mpamvu uyu munsi wa none mu ntambara turimo kurwana nazo ni intambara yo kuguma mu by'Imana yagushyizemo. Nshuti zanjye, abigishwa baricaye barisuzuma, barangije bareba ibibatandukanya ibyabateranyaga, barabirenga, bareba buri muntu wese ikintu kibi cyihishe muri we gituma umurimo w'Imana udatera imbere. Byarangiye buri wese abonye ibyaha bye ku munzani w'Imana, buri muntu wese yabonye icyaha cye kiremereye. Byarangiye basabanye imbabazi. Bamaze gusabana imbabazi, Mwuka Wera yaramanutse ntiyamanutse. Niyo mpamvu nagira ngo mbabwire, icya mbere ni uko ugomba kwica inzira zose icyaha gicamo. Icya kabiri ni ukwemerera Yesu akarandurana icyaha n'imizi yacyo mu buzima bwawe. Icya gatatu rero, inzitizi zose zari zihari Yesu arazishwanyuza, birangira umuntu mwanganaga ari we mubaye inshuti magara. Niyo mpamvu ngewe njya nkunda ibintu bibera mu rugo. Urugo rwabonetsemo gupfubiranya. Iyo gupfubiranya kwigijweyo no kumvikana, urwo rugo rugira umunezero uruta uwo rwigeze rugira wose. Ni nayo mpamvu muzabibona umuntu mwigeze mushwana cyangwa abantu bakabateranya, mukagira amahirwe mukicarana mukaganira mukiyunga, niwe muntu uhinduka inshuti magara. Kubera iki? Kuko ubuzi partiye yo kurakara, uzi na partiye yo kwishima. Uwo rero ni mwiza kuruta umuntu uzi uko yishima utarabona agira gute, arakara. Nshuti z'Imana, nagira mbabwire ngo Umwuka Wera yaramanutse asanga abigishwa bafite ibintu bitatu bidasanzwe. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa mbere. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa mbere. Igihe Yesu yabwiraga abadamu abarimo kubabwira ngo bagende bajye guri Yerusalemu, Yesu yaravuze ngo na Petero nawe muzagire gute, muzamubwire. Petero rero yagize amahirwe yo kugaruka ahangaha, agaruka mu bandi kandi ikimwaro cyari cyamujyanye. Ndagira mbabwire inshuti z'Imana, ntukajye wemera ko ikimwaro gikomoka ku cyaha kigukura mu bavandimwe. Tugomba kuba turi hamwe, yaba twebwe, yaba abanyantege nke bacu, yaba abo Satani yarashe bacu. Ngira ibanga muyobozi, shaka ukuntu muba hamwe. Ntimukajye mwemera ko umuntu wanyu araswa. Muri tekinike z'igisirikare, abasirikare bashobora kurwana iminsi 2, bashobora kurwana bashaka gufata ubutaka runaka bikabananira, bakarwana bashaka gufata ubutaka isaha imwe bakavumbura ko baneshejwe bagasubira inyuma. Muri uko gusubira inyuma, iyo umusirikare waba arashwe, mwari muzi ko bashobora kurwana iminsi 4 barwanira umurambo. Iminsi 4 barwanira iki? Umurambo. Turi abasirikare b'Imana. Mugenzi wacu naraswa, ntitugasige umurambo we Satani awugaraguza gati. Nibyo koko Satani yamwigirijeho nkana, yabaye umusinzi, yabaye umusambanyi, yafashwe mu bujura, yahuye n'ikindi kibazo runaka. Tugomba kurwana intambara yo kugira ngo nawe tumugarure. Kandi nanone ikindi, nubwo yaba yarashwe yapfuye mu buryo bw'umwuka, dukwiye kumukurura tukamugendana, kuko muri twe harimo Imana izura bagize gute, abapfuye. Ariko umuntu naraswa natwe tukamurasa, umuntu naraswa umurambo we natwe abasirikare bagenzi be tukawushinyagurira. Nongere mbibabwire, ntawe umenya aho bwiragize gute ageze. Ushobora kwishimira inkuru yo kugwa kwa kanaka, ejo nawe iyawe ikabigezweho nawe warashwe. Bari hamwe. Bibiliya iravuga ngo kandi bari mu mwanya umwe. Mu magambo make, kuba mu mwanya umwe, nta mwansiye wari urimo, nta wavugaga ngo ngewe Yesu yanzamukanye umusozi we wasigaye hasi, nta wavugaga ngo ngewe nagendeye hejuru y'amazi we nturayagenderaho, nta wavugaga ngo ngewe Yesu mu maraso mu gisanira ngewe Yesu ndi mwene wabo. Oya, ahubwo bari mu mwanya umwe, nta warutaga undi. Nshuti zanjye,
igihe kirageze ngo mu murimo w'Imana twiyumvemo ko nta muntu uruta uwundi rwose. Icya gatatu, Bibiliya iravuga ngo kandi bari bahuje umutima. Amen. Kubera iki? Kubera ko bose umwuka w'Imana yamuritse mu mitima yabo. Nta muntu n'umwe usigaranye ikintu kibi atekereza ku wundi. Icyabaye rero ni kimwe, buri muntu wese Imana yamushyize mu mutwe icyizere cy'uko ikibazo yarafitanye n'akana cyagize gute, cyakemutse. Nta n'umuntu wicaraga ngo avuga ati nubwo niyunze nawe ariko ntago nkwizeye ejo wakongera ugasubirwa. Imana yarabihanaguye, bahuza umutima. Nta wari ukeneye kureba mu mutima wundi ngo amenye yuko nta kangononwa karimo. Ndasaba Imana ngo ibyo bihe bigaruke muri no korari. Imana yongere iduhe guhuza umutima. Mu murimo w'Imana iyo duhuje umutima, abamarayika b'Imana baza mu ruhande rwacu, kuko amatiku ari mu bintu byagiye bidukereza. Muri uyu mwanya ndagira ngo mbabwire amagambo akomeye nerekera ku musozo. None se ni gute umuntu yakira icyaha? Igitabo cyitwa Kugana Yesu. Hariho benshi, ni page ya 26 muri iki gitabo mfite. Hariho benshi bayoberwa kwihana nyakuri. Abantu benshi baterwa agahinda nuko bacumuye, ndetse bagahinduka byanikize kuko batinya ingaruka yabyo. Bene uko si ukwihana Bibiliya yigisha. Barizwa n'ishyano bagusha aho kurizwa n'ibyaha nk'uko Esawu yagenje abonye ko ahebye umugisha wo kuragwa ibyasi. Na Baramu wari wishwe n'ubwoba cyagihe, marayika yaramuhagaze imbere afite inkota mu ntoki, yemera ibyaha bye by'ukuri. Umutima we ntiwari wahindutse. Icyo nashaka kubabwira ngiki, abantu benshi ntabwo bihana mu buryo ijuru ryagennye. Kwihana, isengesho twafatiraho urugero rwiza rwo kwihana ku bantu twabanye muri iki gitondo. Isengesho rya Dawidi yasenze asaba Imana kwihana amaze gucumura, ryerekana ishavu ry'ukuri ry'ibyaha iryo ari ryo. Kwihana kwe kwabaye ukukuri, ntabwo kwari kurimo uburyarya. Ntabwo yagerageje gupfobya ibyaha bye. Wipfobya ibyaha byawe. Kandi ishavu yari afite ntabwo ryatewe nuko ashaka gukira amateka yari agiye gucirwaho, ahubwo Dawidi yumvise ko igicumuro cye cyari gikabije. Yabonye ko cyahumanyije umutima we, yumvise akizinutswe. Ntiyasabaga imbabazi gusa, ahubwo yasabaga ko n'umutima we ubonezwa. Yifuzaga cyane umunezero uzanwa no kwera ngo abone gushyikirana n'Imana babane. Niko gusuhuza umutima aravuga ati, hahirwa ababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa. Mana, umbabarire kubw'imbabazi zawe nyinshi, usibanganye ibicumuro byanjye, unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye, kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye nabyo biri imbere yanjye iteka. Ni wowe ubwawe nacumuyeho Mana, unyejeshe zobu ndera, unyuhagire ndaba umweru ndushe sheregi, undeme mu mutima wera. Mana, unsubize mu mutima ukomeye, ntunekure mu maso yawe, ntunkureho umwuka wawe wera, unsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe, unkomereshe umutima wemera, unkize urubanza rw'amaraso y'undi. Iyi ni Zaburi ya 51 murongo wa mbere kugeza kwa 14. Ndasaba Imana ngo yongere dusubizemo kunezezwa n'iby'agakiza. Imana yongere dusubize umutima wemera. Ndifuza ko Imana uyu munsi yongera kuduha impamvu nziza zingana n'izadusunikaga kera mu murimo wayo. Njya nibuka n'abaririmbyi banyu najyaga mbabona, ujya kubona ukabona saa 11 zirageze, abantu bose barimo barafunga ku kazi, abandi babwira abo bakorana yuko bagiye. Abantu bategaga amamoto, ukabona moto zirimo zirahagarara ku rusengero wagira ngo hari ikintu cyabaye. Abantu baza muri repetition rwose pe. Icyo gihe gukererwa repetition wasangaga ari nka korari zashyizeho ibihano. Hari kera 300 ariyo baca umuntu wakererewe, kavuga bataye amafaranga mujye muyashyira hamwe, tuzashaka ikintu tuyaguramo rwose. Ariko
abantu bazaga biruka atari uguhunga 300, ahubwo bazaga kuko bari bafite ikintu kibasunika. Icyo gihe hari impamvu zatumaga umuntu akinga iduka akaza ku nzu y'Imana. Icyo gihe hari impamvu zatumaga umuntu urwaye uri ku miti aza muri repetition. Icyo gihe habaga hari impamvu zituma mwimura repetition ntibere ku rusengero, ikabera ku muntu wanyu murimo kubona utangiye kugendana intege nke, kugira ngo mumwongere iki? Mumwongere imbaraga. Icyo gihe hari impamvu zifatika zidusunika. Ndasaba Imana ngo yongere igarure izo mpamvu. Ndasaba Imana ngo yongere igarure impamvu zatumaga iyo wagiranaga ikibazo n'umuntu waratahaga ukaryama ntugire gute? Ntusinzire, ukumva amahoro yabuze, ku buryo mwashakanya kubaza atari ko mbona utaryamye neza, ko numva utishimye, ufite ikihe kibazo? Warangiza ukamubwira uti nagiranye ikibazo n'umuntu muri korari, nagerageje kukikuramo, byagize gute? Byananiye. Bugacya ukumva umutima wanjye telefone nka 10:00 ukamubwira uti uri buze muri repetition, ati yego uze ndagushaka. Mugahura mbere gato yuko abandi bahagera muri repetition, ukamubwira uti rero cyagiye warankomerekeje kandi nanjye byatumye nkurakarira, nanjye nakubwiye nabi, umbabarire, turi abantu bajya mu ijuru. Agahita akubwira ati rero nubwo nakubwiye nabi nanjye naratashye, naraye ndyamye sinagira gute? Sinasinzira. Mukiyunga, mwarangiza repetition y'uwo munsi ikaba nziza kurusha iyindi yose. Ndasaba Imana ko itugarurira ibyo bihe. Ndasaba Imana ko igarura ibihe byiza byajyaga bituma umuntu abona hari ikintu gikenewe muri korari, yarangiza akaza akavuga ngo nabonye iki kintu gikenewe ndagikora. Ndasaba Imana ngo itugarure ibihe byiza byo gusenga, aho twajyaga duhamagara ababwiriza buri mezi 3 korari kabifite amasengesho. Muri ayo masengesho niho twakuraga imbaraga, tukahakura kumva tubohotse, Imana ikadusiga igitinyiro cyayo, Imana ikadusiga ubwiza bwayo. Aho tugiye kuririmba nubwo ibyuma byaba byapfuye bitavuga, ariko abantu bumvaga icyo Imana yashakaga kuvugira muri twe. Murabizi nta bafure nk'izi zahabaga, mwajyaga kuririmba mugasanga bafite bwa buransevu butagira n'amajwi. Ariko uyu munsi wa none abantu barimo baraba batambaye icyubahiro cy'Imana, bakajya kubwira umutekinisiye baze ni nkeya inyuma. Mutekereza ko impamvu abantu badakunze indirimbo ari uko baze yabaye nke? Oya, hari ikintu Imana yajyaga iduha uyu munsi itarimo kuduha. Kubera iki? Kubera ububi bwacu. Ndasaba Imana ngo tugendere ku masezerano yayo. Ndifuza ko tuza kugira umwanya buri muntu wese akajya gutabaza Imana ngo imugarurire ibihe byiza. Ndifuza ko buri muntu wese afata umwanya, hano ni hanini haragutse, ukaririra Imana, ukayereka ubuzima bwawe. Ubwo umaze kugira amahirwe ukigera ku munzani w'ibyanditswe byera, ugasanga uri mubi, kandi ububi bwawe bukaba budaturuka ku wundi muntu, buturuka kuwo wimitse mu mutima ari we Satani. Genda uyu mwanya upfukame muri uru rusengero rw'Imana, usenga isengesho ryirukana Satani mu mutima wawe. Birashoboka. Hari amasezerano menshi, hari amasezerano y'Imana menshi ashobora kudufasha uyu mwanya. Icyo nagira ngo mbabwire ngiki, kugera i Siyoni hari ibyangombwa 3. Icya mbere, impamvu zaguhagurukije mu mudugudu urimbukiro ni izihe? Icya kabiri, amanyanga n'ibibazo birimo kubera mu rugendo hagati urimo urabicika gute? Icya gatatu, ku musozo w'urugendo uzerekanye n'iki ku rurembo Siyoni? Ibyo bintu 3 nabyo bitekereze. Ese wahagurutse wihannye koko? None se hano hagati tugeze turimo turahura na bamuhakanamana, turimo turahura na bamwiyemezi n'abande bose, niko turimo guhangana na Satani muri ibi bihe bigoye. Icya gatatu, ufite icyizere yuko nugera ku rurembo uzerekana urwandiko rw'inzira? Ngiki cyo bita ku Gisiyoni. Ntago nifuza umuntu muri tugisiyoni waba adafite urwandiko ruzamugeza i Siyoni. Muri ibi bibazo turimo gucamo by'ubukene, ibigerageza, uburwayi, ubukene, amakuba, kuvugwa nabi, guteshwa agaciro, kubaho ubona imbere utarimo kuhareba, ikintu gishobora kugufasha ni kimwe. Mu gihe Mukristo yarageze ku musozi arimo kuganirizwa n'abantu bamubwira yuko ibyo yakurikiye bitabaho, yarahageze ahasanga abasaza arababwira ati ariko ko ndimo kujya ku rurembo rw'Isiyoni nkaba ndimo kuhareba simpabone, n'abantu duhuye bakambwira ngo ururembo Siyoni ntirubaho, koko namwe niko mubyemeza? Bati hoya, va ku magambo y'abantu.
baramufashe bamwambika amarinete yitwa darubini, bamuhagarika ngo ku gasozi karekare, bamwambika amarinete ngo agiye kubona ururembo Siyoni rugize gute, ruramwegereye, akuramo amarinete ati sawa ubu ngubu noneho ndagiye. Imana yaradufashe ituzana ku musozi usumba iyindi ari wo torero ry'Imana, kugira ngo byibuze tuba abantu babasha kureba kure. Kandi Imana yaduhaye umwuka wera ngo aduhumure amaso kugira ngo tubone ko ubwami bw'Imana bugize gute, buri hafi. Niba ibyo bintu Imana utabibisabye uyu munsi, uratekereza ko uzabibona ryari? Imana yo mu ijuru ibagenderere, izabageze i Siyoni amahoro mu izina rya Yesu.